ikintu cya mbere ubuyisilamu bwatubwiye ngo iyo urebye ikintu kibi umuntu agikuraho no kuboko nuva ko ngo kukuzaho kuboko ntago bikorwa n'uwari we wese ni nk'uko igihugu kivuze ngo hariya hari abajura hari ibifaru hari imbunda hari polisi hari ingabo bafite imbaraga zo gukuraho icyo kintu kuko imbaraga z'amaboko barazifite iyo utagishoboye ukoresha ururimi ururimi rwabanuraniranye ukacyanga mu mutima wawe wumva ngo nubwo cyananiye ariko ukakigirira urwango uyu musigiti w'i Madina wo mu mugi uzitirirwe Al-Hajj Omar nzamwita turabisabye rwose tuzanabiharanira insha Allah nabandi bayisilamu batwumva bazanatwumva bazaharanire ku uyu musigiti witirirwa Al-Hajj Omar nzamwita yaranavuze ngo manu uzampe gupfira muri uyu musigiti kandi koko niwe yapfiriyemo kagaho tubwe ku giti cye ari muri manda ye ya 2012 niba ubyibuka neza yakoresheje audite interne we yarayikoresheje ni interne nyine ariko yarakozwe ni interne no no azanamwo abahungu rwose baracyaye alhamdulillah badafite wayibajije aho iri isuka reba kuyibona oya yafataga bamwe n'abantu muri aba bariho ubu ngubu bayobora ubu audite iyo audite ni kimwe mu byo gaho tuyezize kugira ngo ave ku butegetsi yari imeze nka externe kuko bararamubwiye bati ukibeshye ukayisohora urajyana nayo aba ngaba ntago bigeze bashyira mu bikorwa cyangwa bakomeza icyo cyicaro se bacyubaka gute amafaranga basaruje muri stade yo kucyubaka ari hehe twatangarijwe miliyoni 60 abayisilamu biteguye kwitangira iki gikorwa ngira ngo n'umwitozo bamazemo iminsi yo kuba bamaze kwitanga miliyoni zirenga 60 hanyuma nyuma ejo bundi tutangiye kubivuga miliyoni 60 zasarujwe na Baitul Mal turanayishimira cyane Baitul Mal y'icyo gihe yasaruje miliyoni 60 turabyibuka ibisanduku binini byazanwaga ku Malaidi la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd kandi nanone n'igihugu cyacu ubuyobozi bw'igihugu cyacu ntabwo bwahwemye kutuba bugufi no kuba bugufi y'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda inkunga turayizeye ku bayisilamu inkunga turayizeye ku banyarwanda inkunga turayizeye ku buyobozi bw'igihugu cyacu Sheikh Dawutu Abdul Karim Mufti Mushya ndagushimira ijambo ryiza watugejejeho mu izina ry'abayisilamu kandi menyeshe ko nk'uko bisanzwe tuzabatera inkunga tuzabara kubahiriza uburenganzira bwa buri munyarwanda harimo n'ubw'abayisilamu uburenganzira ni ihame ntabwo ari ryo umunyarwanda uwo ari we wese ntabwo ari urwo umunyamadini uwo ari we wese ntabwo umuyisilamu nawe ari muri aya madini ashobora kubuzwa ubwo burenganzira sinirwa mbisubiramo kenshi aho uzadukenera ko twagutera inkunga nk'aya marembo navugaga atugana nayo arakinguye His Excellency Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yemereye amafaranga akurikije icyo gishushanyo n'izi saha buzujya kuyamwaka cyangwa urwego rujya kuyamwaka ngo cya gishushanyo gishyirwe mu bikorwa Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu Wassalamu ala Ashrafil Mursalin Sayyidina wa Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara bi sunnati ila yawmid din amma ba'd Amin Ishimwe n'ikuzo bikwiriye Allah subhanahu wa ta'ala amwe n'imigisha bisakare ku mwacu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam we nabi we n'abasangira ngendo be n'abamukurikiye n'abazakomeza kumukurikira kugera ku munsi wa nyuma dusaba Allah subhanahu wa ta'ala kuyadushyira muri abandi bakurikiye mu Imana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Amin Nam nk'ibisanzwe ni Dawaronda TV ngendi rubangisa Suleimani
wo muri imbere nibisanzwe nanye ndi Imanzi Fahadi Asoud naam ngirango ni bisanzwe nkuko tugenda duhura kugira ngo tugire ibyo tuganiraho tugire ubusesenguzi bumwe na mwese dukora kugira ngo abantu basobanukirwe cyane cyane twibanda ku bayisilamu kugira ngo basobanukirwe ibibakorerwa nabyo biburya biba bikeneye kubera yuko niba abantu bariho babagomba kumenya ibibareba ndabeshyara niko bimeze na mbere ko rutagi kiganiro cyacu rero ndagira ngo tuguha kanya wongere usuhuze abadukurikiye muri kano kanya nam jazakumullahu khair dawa Rwanda TV ba'da uzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين والأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. نما يبجوا بفهم الإسلام نبندوا سوا كريتنا دوا راندا تي في دوا سهوجج من دم تجريتي أمهرو إيمانا نمجشيا يبجوا سيبان نامه فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam ngira ngo rero nyuma y'indamutso Sudi amaze kwasuhuzamo indamutso nziza y'amahoro ndagira ngo tuze twinjira mu kiganiro cyacu ariko ngira kandi kantu gatoya mbanza kuvuga kandi gafite ireme gakomeye cyane ngira ngo abantu bagiye bavuga bati kuki mu busesenguzi ntumira Sudi wenyine kuki nta bandi ntumira ariko twe nta muntu twaheje Uvango uwari we wese wumva ashobora kugira amakuru atanga kugira ngo afashe abanyarwanda afashe igihugu afashe n'abayisilamu ahanga twiteguye kumwakira. Uvango nta muntu duheje agakora ko icyo burya baravuga ngo icyambye n'amakuru. Niba hari amakuru ufite atari hivumbi muri ya mvugo za mvugo zigezweho. Uvango amakuru afite fact amakuru afite ibimenyetso rwose twe tuzakwakira hari n'igihe wenda umuvandimwe Asoud wenda ibyo avuga rimwe wenda adafite amakuru ahagije wenda babandi babivugaho afite amakuru ahagije nabo tuzabakira muri bwo busitani bwiza tuzabakira nabo baze twicarana ahangaha baze babigira icyo bivuga ko hari ushobora gusesengura ibintu ugasesengura ibintu wenda uri kubabeshyera byose birashoboka ariko baramutse bumvishe ko wenda hari ikintu cyo kubabeshyera kirimo rwose imiryango ya Dawaranda TV irafunguye muzaze tuzabakira kugira ngo muha abantu iby'ukuri hari igihe koko bishobora ko dushobora kuba hari ibyaravuzwe nda bitari ukuri ariko hari ukuri kuri hariya uko kuri bashobora kukuzana abanyarwanda akakumva muri rusange kubera ko ahanga turi muri rusange ngo amakuru dutanga ni amakuru afasha igihugu ubwa mbere ni amakuru afasha abanyarwanda bwa kabiri ni amakuru afasha umuryango w'abayisilamu bwa gatatu sosiyete y'abayisilamu muri rusange naam ngira ngo twinjiye mu kiganiro nyirizina rero ubushize twaganiriye hari topic twagiye tuvuga duto cyane tugera tuzitarukaho tuvuga tuti wenda nubwo tuzitarutseho ariko wenda hari igihe kizagera tuzigira icyo tuzivugaho ariko dukurikije uko abantu bahise babyakira bese bavuga bati ahubwo mwagiye musimbuka ntabwo ntacyo mwatubwiye ntabwo mwinjiyemo ngo mutubwire ibyo bintu ukuntu bimeze mubaye mubizi mwatubwira nongeye kuguhamagara rero nse hari icyo ubiziho kugira ngo ibi bintu tube twabiganiraho uyu munsi nifuje yuko twaganira kuri kimwe muri byo twavuzeho ngira ngo twavuze ku iterambere tugwa ku mibereho myiza tuvuga ivugabutumwa tuvuga uburezi tuvuga imiyoborere tuvuga ubumwe bw'abayisilamu tuvuga imiryango nterankunga tuvuga ububanyi n'amahanga tuvuga imigenzo y'idini ikubiyemo musabaka na Korani hija umura ndetse tuza no kuvuga ku minsi mikuru y'abayisilamu ubwo ni idini ebyiri Eid al-Fitr na Eid al-Adha ngira ngo byose twabinyuzeho ibyo twabinyuzeho byose twirukanka ariko abantu baravuga bati se ko munyuze muri kwa nka twa nta kintu twumvisemo mwarebye ukuntu mugenda mu bicambura gatoya byose tukabasha kugira amakuru tubibona kubera yuko natwe biradufasha ubwo n'abakunzi bacu baba badukurikiye ngira ngo turanabashimira muri comment mugenda mwandika kuko bigaragara yuko ibiganiro byacu bikurikira kandi bishobora kuzagira n'akamaro mu bihe biri imbere uyu munsi rero nge nifuje yuko twaganira ku kintu kigendanye n'umutungo kintu kigendanyeho n'umutungo tukareba ese umutungo w'abayisilamu uyobowe n'umuryango w'abayisilamu ngo ni RMC Amur RMC bihagaze bite bimeze bite ngira ngo iyo niyo shusho y'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tuguhaye ikaze nanone
burya amagambo meza yose ntago twabona amagambo yavuguruza cyangwa yasimbura amagambo yavuzwe n'Imana subhanahu wa ta'ala n'ubuyobozi bwiza cyangwa inyigisho nziza nta na rimwe zishobora kuzaruta izo twasigiwe n'intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallama bucura bw'intumwa n'abahanuzi ku isi. Nibyo koko umunyarwanda nako umuswahili umunyamahanga yaravuze ngo ukitaka siri ya ndani uliza mwenye kutoka. Ngira ngo hari ni nayo mpamvu nka Dawa Rwanda TV yako twafatanyije muri uru rugendo nuko yanyumvise muri bamwe mu bagaragaza ibibazo by'abayisilamu muri iki gihugu igihe kinini hakoreshejwe inzira zitandukanye habari mu nyandiko kuko inyandiko nyinshi narazanditse nateguye ibyegeranyo bitandukanye ngerageza kugaragaza no kumvikanisha ibibazo biri mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda izo nyandiko zagiye mu nzego zitandukanye muri iki gihugu cyane cyane mu nzego zifite aho zihurira cyane n'umuturage ndetse n'inzego zikorana cyangwa se zireberera amadini hatandukanye usibye nibyo ngira ngo nka Dawa Rwanda TV cyangwa uyihagarariye arabizi urugamba twatangiranye cyangwa se inzira n'urugendo twatangiranye kuva muri za 2012 mu kitwaga declaration nyuma mu kitwaga TF2 na nyuma yaho mu bihe bishizeho twatangiye kugaragaza yuko urwishe yanka rukiyirimo mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda ari naho nanone hongiye gusohoka izindi mpapuro zivuga ziti nyamuneka ko hari amasezerano yasinywe ko hari ibiganiro byabaye akaba nta na kimwe cyaba cyashyizwe mu bikorwa byabaye amasigara cyicaro bimeze bite n'urufatiro rwabaye urwo ubwo simvuze byinshi ariko ndumva urufatiro rwarabaye urwo nimba narabaye umwe mu bagaragaje ibyo bibazo no mu busesenguzi butandukanye ku maradiyo ntago Dawa Rwanda TV yonyine ariyo yankeneye hari nibindi bitangazamakuru byagiye binkenera mu bihe bitandukanye kandi ngatanga amakuru ya nyayo usibye nibitangazamakuru hari n'inzego za leta zimwe na zimwe zagiye zinyifashisha cyangwa zimpamagara ibyo uvuga biteye bite nkabitangaho ibisobanuro nkabitangaho ingero nkanabitangaho n'ibimenyetso ngira ngo rero kubwizo mpamvu zose niyo mpamvu navuze ngo ukitaka siri ya ndani uliza mwenye kutoka mu mutungo rero w'abayisilamu cyangwa nka Baitul Mal habarirwamo ibintu byinshi hinjira mu mutungo w'ibintu byinshi turubivugemo kimwe ku kindi cyane cyane tubisanisha n'aba bayoboraga Amuru RMC cyangwa n'ubu bakiyobora batari bayivamo hanyuma turebe ngo basize bimeze gute cyangwa bazasiga bimeze gute muri manda itaha abandi bazazamo bazaza basanga ishusho imeze ite nubwo Baitul Mal hari ariko raporo zayo ntizigaragarizwa abayisilamu raporo zayo ntizigaragarizwa inzego z'abayisilamu bikorerwa mu nama nkuru kandi nabwo mu buryo bufifitse ndetse hakabamo n'induru yo kuvuga ngo ibintu tubisobanukiwe bamwe mu bashehe bagize inama nkuru ibi bintu byakoze bite ese raporo nk'iyi ngiyi iri hehe inama nkuru ikarangira nta kintu igaragaje kijyanye na raporo kuri iyo micungire y'umutungo w'abayisilamu mu Rwanda aha twagiye tugaragaza kenshi ko ibibazo abayisilamu mu Rwanda nanone dufite ari bijyanye n'imicungire mibi y'umutungo w'abayisilamu mu Rwanda twasabye kenshi ko habaho igenzura ryigenga atari igenzura riri interne hari audit iri interne ikorwa mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda hari urwego rwashyizweho rushinzwe kubikora raporo zarwo bamwe mu bo tuvugana nabo cyangwa bo tubonana nabo muri raporo bagiye bagaragaza minenge bagiye bagaragazamo amakosa ariko bikaba amasigara cyicaro za raporo zikagenda zikabikwa niho bakavuze ngo bihindutse ibipapuro bakibikira gusa ntagire igikosorwa ahubwo bikarushaho kuba bibi abamwe rero mubari muri izo komisiyo benshi turabona ruko n'abayisilamu turabavandimwe turahura dusarira hamwe turaganira duhurira mu birori bitandukanye turagendana turyama hamwe benshi n'abavandimwe ntabwo ari kuvuga ngo rero amakuru yabyo ntabwo twayamenya turayamenya cyane kuko abenshi ni natwe tubaha amakuru muyo batazi nayo bashingiraho bajya kugenzura ibikorwa bimwe na bimwe duhura hano tuvuga uburyo amafaranga abayisilamu asaruzwa yitirirwa ibi ibyo ntibikoreshwe ibyo yasarurijwe abayisilamu kugeza aho bagezaho kwifata umushehe yahaguruka ngo agiye kusaba amafaranga mu musigiti bose bagahaguruka bakigendera cyane ko bahora muri bimwe cyangwa se bagashakisha ibyatuma hasaruzwa amafaranga kandi nibyo ayo mafaranga yakoreshejwe ntibigaragarizwe abayisilamu
hanyuma abayisilamu batangira kulalamika cyangwa gusaba no ku no kwinubira cyangwa no kutishimira iyo misarurizwe rimwe na rimwe bakareba udukorwa babapfunyika mu maso bati dore ngibi byakozwe ariko bidahuye na kagaciro nanone k'ibyo avuye mu maboko no mu mifuka y'abayisilamu muri Baitul Mali rero hinjiramo za sadaqa nyinshi cyangwa sadaqati ntago abenshi babyita amaturo mu buryo butandukanye ariko muri Islam tubyita sadaqa ngo amaturo afite n'uburyo yatandukanye ahubwo mu Buyisilamu kubivuga ngo ni amaturo muri Islam ngo mutanga amaturo ntago byakabaye byo mu idini ya Islam hakoreshwa amazina ari approprié cyangwa inyito ziri approprié zabugenewe ku gikorwa nk'icyo kandi cyumvikana kubisobanura mu zindi ndimi hari igihe biburirwa inyito cyane cyane nk'ururimi rufite amagambo make ya nk'ikinyarwanda uzavuga sadaqa uvuge na zakatu usange byose byitwa amaturo ariko muri Islam sadaqa na zakatu kubisobanura no kubisobanukirwa biratandukanye cyane kubishyira mu kinyarwanda ikigega cya Baitul Mali rero kinjiramo za sadaqati nyinshi kikinjiramo na zakatu nyinshi zakatu ziri mu bwoko bubiri zakatu ziri nka zakatul fitri na zakatul mal na zakatul fitri byose byitwa zaka hakazamo na sadaqa ibi byose byinjira muri Baitul Mal ariko nka zakatul mal yo twayivugaho gatoya itangwa n'abakire itangwa n'abatunzi yaba ari aborozi yaba ari abahinzi n'abacuruzi batunze bafite icyo bafite barushije abandi hari ningano yabyo yagenwe idini ya Islam iteganye ariko ikibabaje nuko nk'iyi zakatul mal mu gihe amura rayimusi itagendana n'abatunzi n'abacuruzi n'abakire ubushize zakatul mal yaratanzwe ubushize nshaka kuvuga ni ryari muri iyi nyine muri iyi mwaka muri uyu mwaka wa 2024 2023 ni 2023 icyo gihe byaravuzwe batangije ngo campaign yarakozwe ngira ngo launching ngira ngo hari nibyo dufite twagerageje gufata turabifite wenda haragaho umunwa kakozwe ngo kitwa launching yazabikoresha launching bango abantu bafite uburyo yaza katuri ma bafite uburyo bakora ibintu bagashaka tumbyite kubivanga hari imvugo yo ku muhanda angava ngo gucenca kota bagashaka gucenca kota abantu kugira ngo babereke yuko bakoze kandi maskini kubeshya abantu bafite ukuntu bababonye ngira ngo kubona abantu baraje bati twabonyeza katuri fitiri noneho hari nako twabonyeza katuri mari bo bavuga ko mu gihugu hose babonyeza katuri mari ya miliyoni 7 icyo gihe twabivuzeho turanabyamagana twamagana icyo gikorwa dukoresheje inzira zitandukanye igitangaje hari umuntu umwe rero watangiza katuri zakatuli mali umwe ya miliyoni 7 umwe ahita yitirirwa igihugu cyose noneho abandi birabacanga nuvuga ngo we yumvise ko ataza katuri mali ahita yibaza ko rutangiza katuri mali wenyine mu gihugu ukati se bahita bayitirira abayisilamu bose mu gihugu batanze bayitirira abayisilamu bose bituma nawe akurikirana kugira ngo amenye ukuntu ibintu byagenze asanga abantu nyine bakoresheje imvugo zo kubeshya iyo niyo yasarujwe mu gihugu hose ariko mu by'ukuri hasarujwe nyinshi ahubwo hatangazwa nkeye noneho bagiye gutanga rero igitangaje amakuru nabashije gukurura wenda niba aya makuru atari ukuri bazaze bayanyomoze nuko bazaze kuri Dawa Rwanda bazaze bayanyomoze bazaze kuri Dawa Rwanda tuzabamenya bazaze bayanyomoze hari imi ahantu hari intuza uturere tumwe na tumwe mu ntara bagiye habaha abantu 2020 ngo neza katuri mari zakaturi mari 2020 2020 bitaguze na gafuka k'umuceri warangiza ukabwira umuntu ntabwo biguze ihene warangiza ukayahereza umuntu kubwira uti nawe umwaka utaho uzatangaza katuri mari koko na icyo kora zakaturi wenda ni ukugura ibishyimbo n'ibitoki runaka nta kindi yamumariye n'inkoko wenda nka zingahe umuntu umuhaye 2020 azakenera ahantu ho gukodesha aho gukorera wenda ahatuye naho arahakodesha akeneye kurya akeneye kugaburira abana akeneye kwishyura minerivari akeneye kugira uwo muhaye 2020 wabwira ngo umuhaye mutahe atangira wa zakaturi mari none iyo zakaturi mari umuhaye umwaka utaha nawe azabe mubaze atangaza zakaturi mari 2020 ntabwo bishoboka ibi ntabwo bishoboka ntabwo zakaturi mari wenda sinzi imyaka ntabyo batangaje uburyo ntabwo barabitangaje ushobora kuba ntayo babahaye oya nta n'umwanya ubu ngubu bafite icyo bemerewe ubu ngubu ni ugutegura amatora gusa bivuga ngo ariko no gusaruza za sadaqati mu misigiti ubu ngubu barimo barasahuranwa
nibasaruze nta kibazo zakaturi mari uburyo ubundi akazi kayo no gukura umuntu mu bukene niba uhaye umuntu zakamwe ikintu kigaragara vuga utu umuntu muhaye miliyoni 5 cyangwa 2 cyangwa 2 kandi ze 2 cyangwa 3 ni capital noneho hariya arakura amafaranga y'igishora ari bushore akuremo n'amafaranga ari buze kuza kumufasha bya ibindi yashoye hano ari buze kuza kubikorera noneho ubundi yiringira imana ubutaha nawe ajye mu batanga zakatumane uhaye umuntu ibihumbi 20,000 ni ikibazo bitwara bivuze ariko impamvu yabyo burya abantu barwana na consequence kandi hari cause ngira ngo kwica gitera ntago bica ikibimutse ngira ngo wenda uyu munsi wenda abayisilamu nabo ku rundi ruhande batwihanganire barimo barumva ibyo bategeze bumvisha amatwi yabo nuvuga ngo kera uwisilamu nta aya makuru ntigeze abaho twari muri paradizo twari mwidembe twari muri paradizo abantu bari baryohewe nta kibazo kandi byiza byaragaragara akabona nayo mpamvu uyu munsi umuntu adatuye kukubwira ngo wewe ikorere dawa ibi ngi byafite na byihorere babyise fitine ukuri bakwita fitine ibi byihorere kubera yuko nta bibimo birasuzuguza uwisilamu no ntago umuntu azakora ikosa ngo mureke ureke gukosora rya kosa ngo urimo urasebye uwisilamu nibyo abayisilamu nta hantu buhuriye nibikorwa byudukora abayisilamu bari dhaif babyita fitina n'abashehe bakingira ikibaba ibi bibakora babyita fitina batifuza yuko bimenyekana abo nabo babyita fitina ariko twibuke ko rasuli yatubwiye ngo umuntu uzagira abaful iman nako umuntu uzaba barira ku mutima azaba afite ukwemera uciriritse cyane nubona ikibi gikorwa gikureho nubona ikibi gikorwa gikureho cyangwa kirwaye ikintu umwe imana avuze gutyo aha nubona ikibi gikorwa aha yaravuze ngo uzagikuza akaboko ikintu cyambere ubuyisilamu bwatubwiye ngo iyo urebye ikintu kibi umuntu agikuraho no kuboko nuva ko ngo kukuzaho kuboko ntabwo bikorwa n'uwo ari we wese ni nk'uko igihugu kivuze ngo hariya hari abajura hari ibifaru hari imbunda hari polisi hari ingabo bafite imbaraga zo gukuraho icyo kintu kuko imbaraga z'amaboko barazifite iyo utagishoboye ukoresha ururimi ururimi rwabanuraniranye ukacyanga mu mutima wawe wumva ngo nubwo cyananiye ariko ukakigirira urwango kuko uzaba ufite imbaraga akaboko bivuga imbaraga ariko mu Rwanda ntibishoboka ikibi gikorwa uzagikuza izo mbaraga mu Rwanda ntibishoboka iyi hadithi ngira ngo wenda barayirengagiza bitewe wenda n'inyungu baba bashaka ko banayisobanura nabi ariko ubwaba aribo ari bukumveho niba hari ikibazo kanaka koze ko ari umuyobozi ngo ugende umusange mu cyumba ubwite rwose sha ibindi biri gukora ntago ari byo ngo nabyumva arabyumva natabyumva wowe uzabakoza akazi kawe wallahi ibi bintu n'ubu hagi ibintu nge borandi kuvuga ijambo ritari ryiza reka tubyihorere icyo navuga ahangaha niba intwe y'Imana yaravuze ngo nubone ikibi gikorwa uzagikuza akaboko ariko iyo hadithi navuga man ra aminikum muri mwebwe abandi umma abayisilamu mwe muri mwe mani ni umuntu manira uzabona ikibi gikorwa azagikuza akaboko akakibona kukibonerega ni kimwe no kucyumva uzagikureho cyangwa uzakirwanye nubwo kugikuza akaboko ni imbaraga noneho niba nta mbaraga ufite zo kugikuraho cyangwa niba bizitanashoboka bitanashoboka ahuri bitanashoboka uzavuge aha none uvuge ebana kahave nubona binaniranye uvuge kahave ariko niba udashoboye kuvuga bana uzibabarire kubera yuko nta bundi bushobozi ufite ari imbaraga ntazo ari ururimi ntarwo ari n'imbaraga ariko igwicyo usigaranye mu mutima wawe nuko bere baganika kakwica ukagenda ukajya mu cyumba ukikingirana agenda kakakwegeka ugapfirayo ugapfira mu gahinda uwo ni niyo mpamvu niwe Imana avuze ngo iyo ngiyo niyo Allah afuli imani niyo imani yayindi kiriritse yo ku rwego rwo hasi ariko koko aba bantu barashaka yuko abayisilamu bose bibera muri kino kicoro cya gatatu cyo kugenda umuntu akipfurika mu cyumba akihisha agapfirayo ibi none nuvuga ikibi kitwe ko ari fitina wowe none nubona ikibi gikorwa uceceke kugira ngo utazana fitina ibi bintu bigomba guhinduka nimba mugeze umungu atubwira ngo muri mwe harimo abagabo iyo aya muri mwe bwe abayisilamu harimo abagabo bishatse kuvuga harimo intwari muri izo ntwari rero harimo intwari z'abagore n'intwari z'abagabo
ejo bundi hari abadamu bari batangiye kuvuga batangira kubacanaho umuriro no kubatuka mu bundi buryo bamwe bamwe bavuga ngo nitwe tunabakoresha maskini ya Mungu nta nubwo tunaziranye hanyuma munyezi umwe nimbavuga ngo muri mwe harimo intwari ariko muri zo ntwari no munyezi umwe akazisobanura harimo abagore n'abagabo intwari ntabwo ziba ari abagabo gusa noneho munyezi umwe akavuga ati kandi abo ngabo hari wabapfuye ari abashahidi hanyuma se umwisilamu utakwishimira gupfa ari umushahidi ninde oya ikindi kintu gitangaje ikintu gitangaje bano bantu iyo bari mu nyungu zabo kugira ngo bigaragaze imbere ya leta akantu kose bakoze bashyiramo n'abagore kugira ngo bigaragaze bagaragaze ko ari kuri politique neza nziza rwose kuri politique neza arimo arayikora neza bano mu myanya itorerwa bagiye muri gahunda ya leta ya 30% bigize urwego rwa leta bashyiramo n'abagore ubwo no kugira ngo ntabwo ari bibi ariko bakabikoze bashingiye ku idini aho kwerekanye kuko idini irabiteganya bo barimo barabikora kugira ngo leta babonemo neza ko ari abantu ku maskareta kugira ngo bamaskareta ariko no umugore nkuri ya twabonye wavuze agatinyutse mu bandi bagore agacyaha yatinyutse mu bandi bagore b'abayisilamu kazi benshi bakagaragaza yuko uriye umugore rwose nta daba agira nta kintu mbegano nubone umugore nabo n'ibiri gukorwa umugore afunga ntabwo yemerewe kubivuga ntiyemerewe kubivuga nafunga ariko bo nyamara muri hadithi munyezi Mungu ntiyarobanuye umugore n'umugabo oya ariko bo noneho mu bikorwa byabo bagashyira nk'abagore kandi abagore bagafata ibyemezo ariko hari na hadithi ngira ngo n'abashaye bacu bamaze iminsi bazivuga umuyisilamu wese uzabona ikibi mu idini ya isilamu abashije kuba yagira icyo agikoraho cyangwa yakivugaho ntagikore ntiyifatanye n'abandi bayisilamu mu rugendo rw'ibyiza uwo ngo ntabwo ari kumwe nabo ntabwo ari kumwe nabo urumva icyo nashaka kuvuga ahangaha nuko iyo bageze mu nzego za leta babahinda ishusho bagaruka iwacu mu idini natwe bakaduhinda ishusho bivuga ngo baduha amashusho bagenda batanga amashusho atandukanye kugira ngo leta igiye indi shusho babonamo niba nagaruka ejo tugira indi shusho tubabonamo noneho bakagira ibyago twe tuzenguruka ahantu hose tukabasha kubona ya mikino bari gukina wabivuga rero bikitwa iki bikitwa fitina babyise fitina so reka dukomeze rero reka turebe mu mitungo mu bintu bigendanye n'imitungo sudi twari twavuzemo dufite ibintu byinshi bigendanye n'imitungo cyangwa turebe bihagaze bite bimeze gute abantu ntibanabizi twari twavuzemo swadaka turayisobanura ariko mu kwisobanura neza swadaka ni amafaranga akenshi atangwa mu misigiti mu dusanduku mu micango itandukanye mu bikorwa by'abayisilamu bitandukanye bishaka gukorwa kubakwa nimba ari kubaka imisarane nimba ari ugusana nimba ari gushyiraho ibyumba by'amashuri nimba ari ukugura ikintu runaka mu misigiti gikenewe nimba ari ugufasha abanyeshuri nimba ari ugufasha abari ku nzira abarwayi n'ibindi nk'ibyo ni za swadaka reka duhere kuri ayo mafaranga asabazwa mu misigiti imisigiti yose mu Rwanda burya isaruzwamo amafaranga buri swara na buri juma buri swara ni ukuvuga ngo hari imisigiti na fagire hari imisigiti isaruza mu gitondo cyangwa se mu gitondo rya saa kumi cyane cyane imisigiti yo mu mijyi hari imisigiti bwa isaruza ayo mafaranga imisigiti iri mu mijyi noneho no mu masantere akomeye dufate mu gitondo barasaruza zuhuri barasaruza lasiri barasaruza ubwo ni kuri buri sengesho isengesho rya saa sita barasaruza isengesho rya saa cyenda bagasaruza isengesho rya magharibi bagasaruza isengesho rya ishayi bagasaruza ibi bintu n'isengesho rya alfajiri asubuhi amasengesho atanu ibi bintu bikozwe imyaka irenga icumi dufatiye muri ino ntuza dufatire kuri iyi manda yabaye agahumamunwa dufatire kuri iyi manda ni ukuvuga ngo ubwo n'izindi manda byarakozwe ariko twe twitaye kuri iyi ngiyi cyane kubera ari cyo cya bugufi dufite mu kuri isaha ariko n'ibindi byose ni uko nabyo byose ni uko nguko nyine ayo mafaranga arasarujwe imyaka icumi irarangiye ese ayo mafaranga akorerwa odite nandi ayo mafaranga basaruza bivugwa yuko hari odite interine ikorwa n'urwego rubishinzwe muri RMC ariko urwo rwego uretse gatoya ubu wowe iwawe mu rugo wakwikorera audite y'ibyo wakoze warangiza ukabitangaza biba binababaje iyo havutse amatsinda nk'aya ngaya cyangwa abantu nkatwe tukavuga tutariko turashaka kugaragarizwa ibijyanye n'umutungo bagaterera agati mu ryinyo cyangwa bakajya kubamagana no kubita ibindi aho kugira ngo bakore ibyo bashinzwe biremewe accountability ko buri muntu amenya ikimukorerwa iyo havutsemo umuntu akabibaza mwe mwagakwiye no kwikebura mukikubita n'agati mukavuga uti kubera iki tega mutwumve kano kantu ni ukuvuga ngo iyo uvuga ngo uhagarariye abantu ba bantu uhagarariye uba ugomba kuba raporo y'ibyo wakorera nibyo accountability
ntabwo uri buze kubaguhagarariye abantu ariko nibigera kugira ngo ubabwire ibyabo uvuge ngo twenga ntago tubazwa gute se nubivuga batuzanye fitina nubivuga uzanye fitina nubuvuga ngo igisho niba sino kubivuga gusa no kubibaza niba baje bavuga kuzanye fitina eh twe dufatiye ku musigiti gusa umusigiti umwe umusigiti umwe usaruza inshuro eshanu ku munsi ntufata imisigiti njye mbona hari abavuga ngo ni 170 imisigiti 170 mu gihugu hari abavuga 500 mwibaze rero imisigiti yo ibi bintu abasiramu babyumve babihe uburemere ariko na leta kugiti cyayo nayo ibyumve nayo ihu uburemere kwera yuko aya mafaranga asaruka mu musigiti ntacyamarira baba abayisiramu kuri uwo musigiti azamuka mu central account ya Baitulmal azamuka mu central account ya Baitulmal icyo yakagombye kumurera abayisiramu ni nkuko uyu munsi Rwanda Revenue cyangwa se izina institution za leta zifitano zibona amafaranga iyo abaturage batanga amafaranga iyo amafaranga arongera akabagarukira eh asubira inyuma amafaranga aragenda akajyayo yagerayo akongera akamanuka hasi uko bariya baba bavuga bati aya mafaranga y'abaturage batanze niyo agomba kuza gukora iterambere ry'igihugu ya mafaranga aronye akagarukira abaturage nuvuga ngo haragaragara ariko eh hari ahantu hari umuhanda udatunganyije neza imihanda abaturage batanze imisoro yabo amafaranga aragaruka abaturage babuze aho bivuriza amafaranga aragaruka abaturage babuze ingobyi zibajyana kwa muganga za modoka z'imbangukira gutabara icyo gihe hari ama institution abashinzwe kureba ibyo bintu ya mafaranga abaturage batanze mu misoro amafaranga kongera akakora iki akabagarukira akabagirira akamaro ngira ngo uyu munsi amasa araduha muri RMCC ko bimeze mu bayisilamu siko bimeze twibaze amafaranga amaze imyaka 10 akusanga mu misigiti azamuka burije muri Baitulmal central account buri musigiti harimo umuntu umukozi wa Baitulmal buri musigiti harimo umukozi wa bashyizemo igitifu bashyizemo igitifu bashyiramo nushinzwe umutungo n'abantu no kuvuga ngo ari ya mafaranga yose asajwe mu musigiti yose tazamuka akajya he central account ya Baitulmal iyo central account ikontrolwa na RMC ni nayo ifite ubushobozi ijana ku ijana uriya na Baitulmal isa nkaho nta nikimaze Baitulmal isa nkaho ari agakingizo k'icyongo nta jambo bafite barabibonye mu bihe bishize bakuraho umuyobozi wa Baitulmal mu buryo bunyuranyije n'amategeko yabandikira yatwimye amakuru nta niwe mvuye kwigumura muvuga ko yuko ariko yatwohereje urwandiko yandikiye amuru rurimo amakuru yose noneho icyo nashaka kuvuga ahangaha ibi bintu leta yarikwiye kushyira mu ijisho niba koko leta turimo abasiramu barimo barayitakambira nyamuneka dutabare ariko baratunga n'agatoki bagatunga n'agatoki k'ahantu ibintu dore aho ikibazo ni ukuvuga ngo ni hahandi yamvuga ivuga ngo dukumire icyaha kitagira gute kitaraba birashoboka ko aya mafaranga wenda bayakoresha da birashoboka ariko twebwe ntitubone icyo aya mafaranga yakoze ariko leta niyinjiramo ikazi igakurikira ibyo bintu iri buze kuza kumenya icyo aya mafaranga yakoze nimba tutabona icyo yakoze nabo ntibakigaragaze ubwo se kirahari abayisilamu ntibabona icyo ayo mafaranga akoreshwa nabo rero ntibakigaragaza usibye kubivuga mu mvugo bagira akarimi karyoshye yemwe bakagira n'uburyo babishyira mu maraporo yabo hagati yabo amaraporo atagera ku bayisilamu ariko abayisilamu hasi nta n'umwe ubona icyo ariya amafaranga akora n'ikigaragazwa oya n'ikigaragara nagiye mbona message nyinshi nagiye nandikirwa n'iki bavuga ngo Suleiman ngo araturembeje ngo rwose ngo turasaba inzego za leta kumufata bakamufunga ntabwo nafungwa hejuru y'ubu abantu babakora ntabwo bishoboka ntabwo navuga amafuti abantu bakora ngo leta izimfunge amafuti gusa ni n'amakosa hanyuma tureke n'ayo makosa harimo n'ibyaha ntabwo watungira leta agatoki ku byaha biri gukorwa ngo leta izibikuze iki ni ikikwereka imitekerereze y'abantu dufite bamwe baciriritse bafite imitekerereze buramo kuvuza ibitagenda uwo wakoze icyaha inzego z'umutekano zirimo gukurikirana zikagufunga kuko bakwise ko wazanye fitina niba navuze ko hari ibyo abantu bagiye banyereza bagiye biba leta ikamfunga ewe nubwo buroko nzaburya nzabwemera rwose nzaba mfunzwe kigabo ntabwo nzaba mfunzwe kigabo muri mwe harimo intwari kandi izo ntwari ni abagore n'abagabo nzaba mfunzwe kigabo kandi hariho abapfuye nyine mu minsi yashize bashatse kuntega abakobwa alhamdulillah sinjye mu bintu by'abagore icyo kintu imana yarakindinze nta mwanya mbona wo kubijyamo bashatse kuntega abagore byaranze kuko baravugaga bati rwose turashaka kugenda tumushakiye 25 wallahi ibintu ni ibintu biragayitse kumva umuntu muzima ashobora gutekereza ibintu nk'ibi ngibi na biriya twabonye bikorwa by'amarozi n'ibindi nk'ibyo nta kitaragerageje ariko nta na kimwe gishoboka Allah atagishatse nubwo buri kintu cyose kibara kumenyeza imwe gishatse Allah atagishatse ntabwo gishobora kuba dukomeze kuri Baitulmal rero turashaka kuvuga navugaga nti icyo twe twiri kwibwira leta n'abayisilamu muri rusange
aba bantu nibatugaragarize amafaranga bamaze imyaka ikabaka 10 basaruza mu misigiti baduhe audite yayo bayagaragariza abayisilamu nicyo yakoze aya mafaranga yakoze ibi amafaranga yakoze ibi amafaranga yakoze uwo ni umusigiti gusa bazatubwira ko bihembye ariko bagiye no mu ngendo zitandukanye uwo nyine ibyo bimariye cyangwa ibyo ntacyo byari ibyo ntacyo biratwara ni umusigiti umwe mu misigiti 700 batangaza ko bafite cyangwa 800 uyu munsi nituvuga kuri swadaka hari nibindi tugiye kuvuga turibanda turatanga urugero ku musigiti umwe umusigiti wo mu mujyi wa Kigali ahitwa ku matongo cya Masjidul Madina niho turi butangeho urugero mu buryo bugaragara no mu makuru n'ibimenyetso byinshi dufite turi butangeho urugero rw'ikibabaje abayisilamu muri no minsi narwo ni nawo musigiti w'ikitegerezo nakira kintu ndashya kintu tujye kuvugaho ndibuka muri 2012 cyangwa se 2011 ku buyobozi bwa ambasaderi Sheikh Saleh mufti icyo yari mufti iyo gihe 2000 yari nawe yari marasoza manda ye muri za 2000 mu bihe bye bya nyuma 2010 2011 yari marasoza manda ye umusaza Alhaji Omar nzamwita rahimahullahu Allah amugire mu haryamye yahagaze mu musigiti ura musigiti warumaze kurangira umaze kuzura ndumva niyo video nyifite imana ifashije nkayibona umusigiti umaze kuzura uri wa maduka naza yibasangira wa etage wa mbere mu gihe yaravuze ati aya maduka agiye kuri uyu musigiti na maduka agiye gufasha uyu musigiti ntabwo dushaka kuzumva abantu basaruza muri uyu musigiti kandi hari amaduka agomba gufasha umusigiti kubwibyo rero tugiye no gushyiramo abantu bazakodesha uyu musigiti tuzashyira nk'abantu b'ingere ebyiri tuzashyira nk'abakristo n'abayisilamu ntabwo tuzavangura iyo ni ijambo yavugiye kuri gikorwa cyiza cyane ntabwo tuzavangura umwe duhora tuvuga mu miryango 13 iri mu musi iri hano ku musigiti y'ubucuruzi byibura tuzahamwe abasilamu 7 6 basigaye b'abakristo cyangwa se 5 b'abakristo ariko buri abantu bose bisange muri cyo gikorwa koko ni igikorwa kigenewe ku bijyanye n'umutungo rero reka duhere kuri iki ngiki kuko tugikomojeho reka ntangize kano kantu arangije navuga ngo tuzakora ko dushoboye kose abaturage two kubahenda ku bukode bw'amazu aho abandi bazaba bakodesha 200,000 icyo gihe niho byari bigeze uzakodesha menshi azakodesha 100,000 urareba ubwo ni urugero nuvuga ngo niba abantu inzu ari 200,000 tuzakodesha 100,000 niba inzu ari 500,000 tuzakodesha 300,000 niba inzu ari 200,000 ngayo mbega we agenda ko uko ushoboye kose agenda agabanya kugira ngo byibura ba basilamu bazaza gukoreramo hariya nawe kwizaza bazaza gukoreramo hariya bose bazagira iki bazunguke ntabwo umusigiti wubatse kugira ngo uze kuza kungukira mu bantu ahubwo uje gufasha abantu nicyo kintu bari bavuga binagaragara ko icyo yari abivugiye uriya musigiti wari wubatswe 100% hafi 95% wari wubatswe n'abanyarwanda ni abayisilamu bashyizemo amafaranga yabo yego hari n'abandi baterankunga bashyizemo ariko abenshi bashyizemo amafaranga yabo kugira ngo umusigiti wubakwe bari abanyarwanda tumuvugeho gatoya navuze ngo ubwo tugiye mu mutungo twakavuzeho byinshi kuri Baitul Mal n'ubundi turi bubivugeho ariko ubwo dukomoje ku cyitwa ubukode n'ubundi mu mitungo y'abayisilamu harimo ibyitwa ubukode ariko twavuze ko twibanda kuri umusigiti wo mu mujyi wa Kigali rwagati Nyarugenge abenshi bawitaga umusigiti wo ku matongo cyangwa se Masjidul Fatah nako Masjidul Al-Madin uyu musigiti ngira ngo koko wawutekereje n'uwugizemo uruhare runini cyane tuzahora tumwibukiraho ibihe byose mu gitekerezo kiwe n'uruhare rwe runini n'umutungo we yatanze ni Alhaji Omar nzamwita rahimahullahu nyagasani aho aryamye mwagurira imva ye kandi yongera n'urumuri mu Rwanda bitiraga abantu imisigiti yo musigiti kwitirirwa Omar wakwitirirwa oya no mu bindi bihugu bitirira imisigiti uriya musigiti ni wawusenye awugeza ku itapi atangira uzamura bundi bushya bandi baraza barakora kugezaho umeze ukunguku uriya musigiti n'ubundi turasaba izindi nzego zajyaho za Murara MC no mu guhinduka kwayo turizera 100% kuri izina rizavaho kuko ritabereye idini ya Islam mu Rwanda ntabwo ribereye abayisilamu mu Rwanda kuko risanishwa n'amakampani n'amasosiyasiyo n'amakoperative n'ibindi bisa Amurara MC Rwanda Motorcycle Company ngo RMC nimba hari kampani icuruza amamoto mu Rwanda yitwa RMC ntabwo abayisilamu bakwishimira kuba mu kintu cyitwa RMC mu guhinduka kwayo kwa RMC hazanahindurwe uyu musigiti w'i Madina wo mu mujyi
uzitirirwe Alhaji Omar nzamwita turabisabye rwose tuzanabiharanira inshallah nabandi bayisilamu batwumva bazanatwumva bazaharanire ku uyu musigiti witirirwa Alhaji Omar nzamwita kubera uruhare rwe runini n'urukundo yagiriye dine y'Islam yanavuze ngo mana uzampe gupfira muri uyu musigiti kandi koko niwe yapfiriyemo nam bivuga ngo rero we nk'umuntu ukomeye cyane wagize uruhare initiateur uriya musigiti erega ikintu cyose kigomba kugira nyiracyo sinzi impamvu abantu babirwanye nk'abariya barwanyije ngo iby'impinduka n'ibindi ikintu cyose kigomba kugira nyiracyo Omar uzamwita rero mu gutekereza uriya musigiti impamvu ye ya mbere ko ari ugufasha abayisilamu aranabitangaza byumvikana n'abagenzi be ntabwo yari we wenyine hanyuma muri uko gufasha abayisilamu basaba cyangwa bategeka yuko batazongera gusaruza mu musigiti basaba n'ubundi gusenga rega biva ku ijambo gusega mu iryo saba rero ntabwo yarishakaga kuri uriya musigiti wo mu mujyi uko gusega buri gihe basega ku bayisilamu baje muduhe ibyo yarabyanze ashyiraho amaduka turabyibuka nubwo ntarindi muri systeme cyane ariko baramurwanyije avuze ibyo amaduka baramurwanyije yararwanyijwe cyane ariko bigeze aho ngaho imbaraga Imana yamuhaye na niya nziza yarafite amaduka ajyaho nyuma kujyaho kwa maduka agaragaza ko amaduka ikiza cyayo nuko batazongera gusabiriza. Oya nitangaje nuko bamwe muri bano bashehe bariho mu buyobozi uyu munsi bari mu barwanyije ari amaduka. Barwanyije kwa maduka. Barwanyije marozamwe. Ngo ku musigiti nta bucuruzi bugomba kubera ku musigiti ari ku uyu munsi. Baranavugaga ngo azacururizamo ngo mwibaze hajemo ngo abagore bambaye ubusanga. Ngo abagore bambaye ubusanga abantu ngo batari abayisilamu bakaza gucururizamo. Ariko izisa munsi. Bon, hanyuma ese iki ngiki cyabayeho kudasaruza? Ahubwo ni nabwo hasa ni nawo musigiti usaruzwa amafaranga menshi. Kugiye cyanzamwita atarava mu buzima. Ibyo bintu ntibyabagaho. Bibaho. Ariko koko nibyo ntiwari wayobora kuri musigiti. Nari imamu wungirije w'umusigiti. Ariko nibyo. Ayo makuru yazi cyane. Uriya musigiti ubwo nuri mu biganza byanjye. None se abantu bavuga ngo tuvuga ibyo tutazi babikomora. Urumva. Nimba wari visi imamu w'uyu musigiti wo mu mujyi. Ibyo turi kuvugaho uzaza kuvuga ko atari byo nini nyine kiweka yuko uyu musigiti kugiye cyanzamwita no mu myaka 2 n'inusu yashega utaduru Karim ntago wasaruzwagamo none ngo uto yaraje ahubwo none gusaruza mu musigiti sarabica mu gihugu hose oya dufite nakantu n'amawaive yatanze shehe gahutu Abdul Karim nka mufti abwira abasaza we kimara kuba mufti yaravuze ngo mureke abasilamu bajye basari nibaje gusari yaranabyigishije gahutu yaravuze ati mureke abasilamu basari babone n'umwanya wo gusaba imana aho kugira ngo mwe mubasabe mumare gusarisha abantu muhite mu hagura utanye kubasaba amafaranga muhindura ibitekerezo byabo byabazanye abasilamu baje gusari mubareke basari kwegereza imana mureke basari nibamara gusari mubaho umwanya basingiza imana mubaho umwanya basaba imana ibibazo bafite babisaba imana mubahe mbega ibintu byose bifuza kubwira imana basabane cyo kirwa utera gikoze ntabwo kizibagirana nyuma ya buri swala umuntu agahaguruka agasabuka ku buryo utambaza urasaba amafaranga angana te urayasabira iki wabitumwe nani ibi bintu mumfashe mwabasaza mu byamagane mu misigiti sindabona igihe ku musigiti hicara bavuga ngo alhamdulillah ibikorwa byararangiye kabone n'ahantu hari ibikorwa byuzuye rwose niyo umusigiti ari muzima barawugusha iyo udafite ikibazo bakazana ibibazo kugira ngo habeho ibikorwa bitarangira mu buyobozi bwe yarababwiye ati ahantu hazakenerwa gusaruza ni ahandi ko bizaba bikenewe kandi ngo tuzagatwotoriza twavuga tuti koko birakenewe none umugeni mubwira abashyira amafaranga bagire gute bayaduhe amafaranga bayataye kuko no birakenewe mu buyobozi bwa gahutu turi bubigarukeho gusaruza byari byaravuyeho turi bubigarukeho gahutu hari byinshi tumwibukiraho bijyanye n'ibi by'umutungo ari nawe hari byo azitirirwa twasaba ko yazitirirwa bamukomye mu nkokora ariko nawe hari inkuru nziza yasize mu bayisilamu nam hanyuma muri kudasaruza Omar uzamwita rahmahullahu yasize avuze koko yabigezeho nta wasaruje ariko anasaba yuko abagomba gukorera muri aya maduka bagomba kuvanga abayisilamu n'abatari abayisilamu ibi nabyo byarakozwe asiga bihari anasaba yuko hagomba kubaho igiciro kiri favorable abayisilamu bazibonamo nta kubahenda bumve ko bagira nabo batangira kwikorera bakagira ku rwego rwifuzwa bagatanga zakatul mal muvuga kudahenda maduka ahashyira amaduka 13
ahagomba gucururizwa 13 nkuko wabivuze imiryango 13 nk'umuntu wahayobora gurumva nawe warayasaruje ayo mafaranga ariko ntiwayakagara y'ubukode bw'amaduka oya uranayazi amafaranga y'ubukode bw'amaduka yakwaga na Baiturimari ntago ari imamu umusigiti nta ndo ari visi imamu Baiturimari yo ari ifite ubwo burenganzira bwo gukora ariko nibyo nayo akoraga kontra n'abaturage mwumvaga ariko uyu munsi byarahindutse kontra ntigikorwa na Baiturimari isigikorwa na Murara MC none se executive ruzo gukora kontra n'abaturage ikibazo gihari ni kimwe ko hari ahandi twumvise mu ntara batubwira yuko kontra ikorwa na Baiturimari nyine aha niho no hari ikibazo nyine nuba ngo Baiturimari ni kontra nge kontra afite amazu akodeshwa batubwira ngo akorwa na Baiturimari Kigali kontra afite ahangaha ikavana ikajya Bugesera ikavano ikajya Huye ikavana ikajya Musanze ikava hano ikajya Kiramuruzi Baiturimari gakorana amasezerano n'ubukode bw'amazu cyane n'ubukode bw'ibibanza n'ibindi n'ibyo kontra ngiye mfite ahangaha sibyo kontra mfite ahangaha bagiranye na bamwe mu bo bakorana nawo no kuvuga ngo iyi kontra isinywaho yasinyweho na Sibomana Salim executive cyangwa umunyamabanga nshingwabikorwa Murara MC murumva yuko bavandimwe mu kwikirana cyo kiganiro ibijyanye n'umutungo birimo ikibazo ubwo iki ni ikibazo ni gute abantu babiri basinya kontra ni gute presidence ije kugirana amasezerano y'ubukode n'abaturage bagiye n'umuturage nta kuntu Baiturimari zasinya kontra namuri sinye kontra yindi ibi bintu murumva harimo akajagari harimo ikibazo n'abatabyumva banabyumve kontra bari y'umuntu umwe umukoresha bari umwe nimba Murara MC nka executive ajya gusinyana kontra na maduka Baiturimari nayo ikajya gusinyana n'andi maduka n'ibibanza bikodeshwa runaka n'amashuri akodeshwa hanyuma hano ni harimo ikibazo mu kitwa umutungo w'abayisilamu ibindi duhora tuvuga ngo micungire imitungo y'abayisilamu ibi n'igi twa turi gusaba tutuvuga tuti ibi ngi birenze imitekerezo y'abayisilamu benshi natwe ubwacu hanyuma tubyumve duceceke niba tuvuga tuti leta bino bintu yatubabariye kabisa nabwo kontra yazasinywa n'abantu babiri batandukanye ku mutungo ujya ahantu hamwe ngo bizavemo kubera ko ibi bintu nibyo bikomeza gutuma abantu bakomeza gutera inyuma hanyuma tugume twizere se audit interne abantu ntabwo bashobora gutera imbere ngo biyagere imbere ntabwo bishoboka kandi ejo natwe dusaba kugira ngo tugaragare nk'abantu bari mu gihugu audit interne ibyayo y'ikomisheshinzwe tuzahora turi inyuma igihe cyose urabona ni hanze tuzahora tugira tubeshyira leta ngo leta yadufashe nabi kandi taradufashe cyangwa nditwitayeho cyangwa ngo iradukumira cyangwa ngo iraduheze kandi leta yaduhe space ahubwo ibyacu tukabicunga nabi tugira ku cyose cy'aya maduka tuyakomezaho n'ubundi nibyo aya maduka mbere nyuma yaho gaho Omar Uzamwita apfiriye na Sheikh Gahutu Abdul Karim amufti bakamutera kudeta byite ko bamuteye kudeta bamuteye kugaragara bamukuyeho nabi mu byo gayitse burasuzugurutse kandi bamukuyeho nibo bakiyobora n'izi saha hanyuma ni bya bindi umunyarwanda yavuze ngo aho injangwe zitari imbeba zikina mu nzu uko zishaka bahise bashyiraho ubukode ngirango buri muntu wari urimo hariya muri ariya maduka yakodeshaga 300,000 abandi bakodesha 500,000 bitewe n'umuryango barimo biragenda aba bantu akagatsiko k'aba bantu batarenze 10 duhora tuvuga bazambije ubuyisilamu bazengereje abayisilamu mu Rwanda muri iki kintu kitwa Murara MC muri iyi nkundura yo gutegura amatora mbere yuko amatora leta itegeka ko amatora mu bayisilamu abaho bahise bongeza igiciro nyine igiciro barongeje igiciro kugira ngo baveho basize ibibazo mu bayisilamu bazengereje ibintu gitangaje wowe urabizi yuko igihurimo ni igihe kiri danje utemerewe no gufata ibyemezo bimwe na bimwe igihurimo ni igihe kiri danje ntuzi amatora yawe ntuzi igihe azabera ntuzi n'igihe nimba ari nawe uzagarukamo ntuzi niba uzanagarukamo nkaho wafashije abaturage uyoboye kugira ngo byibura uvuge uti reka norohereze abaturage byibura no kubasigira umuzigo batazashobora nkuko script yacyo gikorwa ijyaho itariki bandikiye yavugaga ko ari ukorohereza abantu itariki bandikiye yo intuza itariki bandikiye yo kongeza ibiciro yo kongeza ibiciro kuri aya maduka 13 itariki 29 mutarama 2024 urumva mutarama n'ukwezi kwa mbere yo kwezi kwa January
nejo bundi nejo bundi ashize rwose turi mu kwezi kwa kane kwa gatano nejo bundi nejo bundi no kuvuga ngo hari itansiyo yari hari ntago bari bazi niba bazakomeza ubuyobozi regejo bundi bandikirwe baruwa baratunguye urumva RGB bandikirwe baruwa ngo bakoresha amatora baratunguye bari bari mu kiri kimwe cy'igirahiro se tuzatora nti tuzatora ese tuzayobora neze nti tuzayobora hajigenda buke aba bantu nabahanga cyane ku ifaranga nabahanga cyane mu kutwara iby'abandi aba bantu nabo bari babizi ko igihe kizagera erega ibyo tuvuga nabo barabizi yuko hari ahandi bishobora kugera hanyuma baravuga batereka dusahuranwe none se wibuke yuko tuvuga ibyahija y'umwaka ushize 2023 bavuze ngo ko mwavuze se twabaye iki ko nta wafunzwe kubwo ibyo rero biremyemo icyizere biremamo icyizere baravuga batereka nibindi tuzakora bari abazavuga birangire ntabwo iritungurana bari barize bo batekerezaga ko amatora y'abayisilamu yenda gake haje bo nibiganiro byabo hirya no hino benshi muraganira gihe turaganira baganira n'abandi ibiganiro byabo ni bimwe nimurindira amatora y'umukuru w'igihugu abanza avemo nibwo rwose ibyanyu bizasuzumwa nibwo muzumvikana n'umutureke nyumuratorwa nyuma y'umukuru w'igihugu mwe gutushyiraho induru murindira amakuru amatora y'umukuru w'igihugu abanza avemo bose nicyo kizere bari bafite hanyuma batungurwa ejo bundi mu mpera z'ukwezi kwa kane bategetswe gukora amatora mu minsi itarengeje 30 akaba avuyemo noneho byandi by'amatora y'umukuru w'igihugu bahoraga bitwaza akabona kuba no kuvuga ngo baratunguwe ni nk'umuntu urimo gutamira ibiryo warangiza ukabimukura mu kanwa n'aba bantu kongeza igiciro cy'aya maduka bari bazi ko ari amafaranga bagiye kurya bazarya uko bashaka kugeza amatora abayo urabona ni nayo yadusabanda ubuyobozi bundi buzajyaho Allah naduha amahirwe tukabona ubuyobozi bwiza buzagira abaturage akamaye tubyizere Imana umuyobozi uzaza akagira abaturage impuhwe akamenya ko abaturage bagomba kuba neza nk'uko His Excellency abaniye abanyarwanda byibura akazi undi ugera ikirenge muki nubwo atagira nk'ayo kwijana kujya ko simenya ko ari twabona nizere ko bizashoboka ariko byibura akagira ikirenge muke akaza akavuga ati icyambere urya ni umuturage reka twite ku baturage tumenye ukuntu abaturage bagomba kubaho imibereho myiza bibe myiza turasaba Imana rwose Nyagasani dutabare uzaduha umuyobozi uzagirira abaturage nta nduru ivugira ubusa yaba ari RGB yateguye kino gikorwa yaba ari n'izindi nzego mu rwego rwo gutunganya gahunda z'abanyarwanda ibi barabyumva barabibona twizere yuko bazafasha n'ubuyobozi bushyashya buzajyamo muri ayo makuru dutanga umviye baruwa uraza no kumva n'uwayisinye ubwo ni nawe ugiye kujyana amasezerano n'ubundi n'abantu n'abakodesha y'amaduka ngo impamvu kumenyesha izamuka ry'ubukode bw'inzu ya RMC ukoreramo abari haga 300 bazamurwe n'abari haga 500 bazamurwe amahoro y'Imana abane nawe ngo tukwandike tukumenyesha ko guhera ku itariki ya mbere werurwe urumva igihe batangiye ntuza mu kwa gatatu turi mu kwa gatanu itangazo rya ibaruwa yanditswe mu kwa mbere baburiza mu kwa gatatu babaha amezi abiri yo kwitegura kugira ngo na wa wundi utabishoboye azabiyavuyemo none baravuga bati ni nacyo cyari kigamijwe kuko baravuga ati kwirukana abari wowe nibikuranira kwishyura vamo hazajya munduze ubishoboye mu gihe amaduka yubakwa ahubwo yarakorohereza abantu kugira ngo baze bakoreremo nabo biteze imbere bazamuke noneho iravuga guhera ku itariki ya mbere werurwe 2024 amafaranga y'ubukode azajya yishyurwa ku nzu ya RMC ukoreramo iherereye ku musigiti wa Madina mu mujyi wa Kigali Nyarugenge ari 800,000 kuri babandi by'amafaranga y'u Rwanda kuri babandi bari haga 500 abandi baraga 500 ubwo akadufite nakaba 500 aba 300 bo babakubiye kabiri bo singa afite oya tuvugana nabo turabaratubwira ngende ndavuga ibyo mfite aba 300 babarihishije 600 bakubye kabiri none akaba ari 800,000 by'amafaranga y'u Rwanda buri kwezi ndetse kuri iyo tariki aribwo uzahabwa amasezerano mashya ajyanywe n'icyo cyiciro aya mafaranga y'ubukode azajya ashyirwa kuri azajya yishyurwa hakoreshejwe konti ya RMC Central Account ifite nimero iriya iherereye muri banki iriya banki ivuye banki do Kigali BK muhorane amahoro y'Imana Sibomana Salim umunyamabanga nshingwa bikorwa wa muri RMC wa muri RMC
ngira ngo ibi ni ibintu byumvikana iyi barwa murayibona ubuyobozi bukuru nibwo bwongeje ibiciro by'abaturage ni nabwo buzajya na kontra n'abaturage kontra ndayifite eh kontra igiye gusingwa na Murara MC nka executive wa Murara ubasha babwambuye bayiturumana ntabwo babwambuye bayiturumana bayiturumana nayo ifite andi masezerano ikorana ku yandi maduka n'andi mazungu nibindi bikorwa bya Murara MC aha rutuduciriritse ne bayiturumana ari ibintu biri hejuru oya nahanda ariko ntabwo biri biciriritse dufata urugero nk'inyamata turi bubivugeho nk'inyamata handi twasuye nabo bakodesha kayabo eh bakodesha kayabo kamafaranga menshi bibuga byigishirizaho amamodokari amazu n'amashuri y'inyamata ni bikorwa na bituruma ku bukode bw'amafaranga y'umurengera ngana gutya bagiye baka adafite audit atagaragazwa icyo yakoreshejwe gusa makuru mfite nko kugeza kuri isaha nta bantu bari bayatanga mu kwezi kwa gatanu barigometse hari abatarayatanga baracyatanga yayandi kuko aba baturage nabo banditse ibaruwa basaba kubonana n'ubuyobozi ubuyobozi ntibwabakundiye bwanze kubonana no kubasubiza ahubwo noneho aba baturage babonye bidakunze bandika ibaruwa yindi noneho isaba kugabanyirizwa buryo iyo ubonye umuntu yagupinze yanze kugira noneho ubwo tebana reka noneho tugabanyirizwa ibiciro byo tugabanyirizwa ibiciro ahari 800 bagira baragiye 600 batwongereje ijana byibura oya ikigaragara cyo bagiye bongeraho 300 ku bukode bwari busanzwe baragiye ibaruwa yaragiye igerayo igezeyo wawo ndi Salimu nubundi arongera executive arongera yandika indi baruwa yabwira ko ubusabe bwabo butakiriwe eh ngaho mumbwire abantu dore ngira eh aba bantu imikoranire yabo ni itariki 11 urumva ni itariki 11 werurugwe nibwo yayanditse niga abaturage bayanditse ehe arabwira ati ibyo musaba ntibishoboka ubwo kwitari hagati itariki ya 11 abaturage baranditse ariko hari indwara bizaba biteye n'agahinda n'uyu executive agumyeho hari indwara iri muri Murara MC indwara yo kudashaka kubonana n'abantu kudashaka kuganira ku bibazo bo ni gutegeka gusa mvuge rihame ntegeke bikorwe urabona reka kwereke igitangaje kuri iyi baruwa RMC yanditse n'ubwo ngo abantu bose bo mu bukode bakodesha nyine mu mazu ye abacuruzi nabandi bari mu mazu ya RMC bose bishyuzwa bose yabasubirije rimwe bigaragara ko nabo bose bari bandikiye rimwe bashobora kuba bafite ukuntu bano bihuje bikoreye inama baraje bavuga ati katubyemeze bino bintu twandike iyi baruwa twandikire umuryango turebe ko byibura batugabanyiriza ibaruwa iragenda igezeyo ku itariki 10 werurugwe ubwo ni ku wa gatatu 2024 arabasubiza gana madamu ukodesha inzu ya RMC iherereye mu karere ka Nyarugenge bose ubwo ni ku musigiti wa Madina ku musigiti wa Majengo no ku musigiti wa Natarakome urumva ko babantu bose bari bikusanyije bose bishyize hamwe noneho abakorera muri amazu yose ari ku misigiti iyi misigiti ya Murara MC bashobora kuba barihuje bose bagakorera inama hamwe noneho bakandika ibaruwa imwe akaba ari ijya hehe Murara MC noneho RMC nayo igahita basubiza ibaruwa imwe ikubiyemo babandi bose twatuma tuvuga amadina gutu nkumva hari n'ahandi hano bongeje ishiri hose aba bose arangije ya misigiti yose ifite amaduka arandika ngo impamvu gusubiza ubusabe bwanyu wetse wumve assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh aha ibaruwa yanditse tariki 29 mutarama nkuvuga ngo nyuma y'ukwezi kugiye kurangira kwa mbere nibwo abayisilamu bandikiye RMC nshingiye ku ibaruwa yanyu yo kwa 29 mutarama twabandikiye tubamenyesha izamuka ry'amafaranga y'ubukode bw'amazu ya RMC musanzwe mukodesha nshingiye ku ibaruwa yanyu mwatwandikiye musaba kugabanyirizwa amafaranga y'ubukode ku mazu ya RMC mukodesha nshingiye ku busesenguzi bwakozwe n'itsinda rya RMC hagamijwe gusuzuma ubusabe bwanyu mbandikiye mbamenyesha ko ubusabe bwanyu bwo kugabanyirizwa amafaranga y'ubukode nk'uko mwari mwabimenyeshejwe mu ibaruwa twabasobanuriye haruguru butemewe bityo mukaba musabwa kwishyura hagendewe ku ibaruwa mwahawe tariki 29 mutarama 2024 muyindi mvugo harane
amahoro y'Imana Sibomana Salimu umunyamabanga nshingwabikorwa wa RMC mu yindi mvugo mutegetswe kuri hayo mafaranga byanze bikunze mwakawanga mukavamo nicyo bishatse gusobanura hanyuma inenge irimo hano nimwe abayisilamu ndetse n'inzego za leta n'izindi nzego zibyumve n'impamvu koko yuko aba bantu bagomba kuvaho n'abantu badafite flexibility ntabworoherane bafite nimba abantu bakwitabaje bagize ikibazo ntunabegereye ngo muganire impamvu narivuze ibyo ngibyo sode ahubwo wowe ubakubisa ururimi mu kanwa uti muvuge muvuye aho ahubwo nimutabikurikiza mwigendere oya ubundi nyirinzu afite uburenganzira bwo kuzamura inzu ye uko ashaka nibyo ariko nanone kuganira nawe muretse gatoya nyine mwemerewe kuganira pana kohererezanya amabaruwa cyangwa telefone nyirinzu afite uburenganzira bwo kuzamura ibiciro uko ashaka ku nzu ye ariko amura RMC ni umuryango w'abandi bantu ntago ari ibyayo ntago ari ibyayo eh ni ukuvuga ngo ntago ari umuntu niba kirya gikorwa RMC cyacyubatse nibyo cyubatswe n'abasilamu nabo bashobora kuba harimo mu basilamu bari mu rugo buyobozi harimo n'aba batandukanye ntago cyangwa icyo cyubakwe n'ubwo ni ikintu cya uma twari bubivugeho mu kitwe ibikorwa remezo yego niki nshaka kujya guhereka nyine ni ikintu cya rusange ikintu cya rusange ntago umuntu muri buze kuza ngo afate ibyemezo ku giti cye atabanje kujya inama n'ababandi kandi bavuze ko bashyizeho itsinda nyine iryo tsinda ni rya ni itsinda rya ni bamwe muri bo bafite imyumvire imwe n'inama bakoze niyo mpamvu abaturage bifuje kubonana nabo banga kubonana nabo kuko bashaka kuza kubakonvinka wenda bigakora cyane ko hari n'abazavuga bati mwibuke yuko hano hubakwa habayeho ibitekerezo byo kuvuga ko tugomba korohereza va kuri icyo reka turebe mu nkengero z'abaturage zari amaduka ho hakodeshwa gute iriya ni centre y'ubucuruzi reka turebe bo bacuru bo bakodesha bati bo bakode nibaza yuko ubukode nenda nuko ntategeko ntabashije kurishaka ariko ntagize umuntu uzi itegeko yadufasha yari dushyiringa tukazaribona hashobora kuba hari itegeko rigenga ubukode itegeko rigenga ubukode rirahari ariko ntago rishyiraho igiciro cy'ubukode ntago rishyiraho igiciro ariko nanone rifite ukuntu rigomba kubahiriza ubukode ni ubwumvikane gusa icyo tutagenderaho jyewe nshobora kugukodesha amafaranga 200,000 umuturanyi wanjye agakodesha 500,000 undi agakodesha 100,000 we biterwa naho wifilinga muri aho ngaho ahagutunganiye cyangwa bitewe na opportunite cyangwa se avantage ziri aho ushaka gukorera ntabwo ari ngombwa ku biciro bya kuvuga ngo umusigiti wo mu mujyi abo baturanye bakodesha kimwe cyangwa ntibakodesha kimwe ngiye kuvuga abaturanye n'umusigiti bari bacuruza hariya bose bari munsi y'ayo mafaranga naho rero abangabandi bavuyemo bagenda hanze abari bari muri ya maduka abari bari muri ya maduka benshi uyu munsi batangiye kugenda iyo ku musigiti wo mu mujyi ni ukuvuga ngo ririya duka ukuntu ryakoraga Sudi waza gufata umuryango warangiza ibikuta nawe ukabikodesha ukanshyiramo kugira ngo ubone ubukode ukanshyiramo nkaguha 200,000 ugashyiramo undi akaguha 200,000 ugashyiramo undi akaguha 200,000 ugashyiramo undi akaguha 200,000 none si yamagana ni bashakaga ubwo wowe 200,000 nawe andi 200,000 ayo ubukode akaba arabonetse babashije gukora nawe ugakora n'inzu yawe ubasha kwishyurwa none umva bishyuraga make kuko amafaranga yari hasi mu minsi yashize yari hasi none abandi babonye amafaranga yongejwe kandi hakurya mu yandi maduka yo hakurya amafaranga ari normali bahisemo gukora iki bahisemo kwigendera wa wundi ufitanye kontra na RMC rero umuzigo ugiye kuba munini kuri we aravamo kuko adafite umufasha kwishyura ntago afite umufasha kwishyura ashaka kwishyura ukwezi kumwe bigakunda akishyura bigakunda niko bimeze mu mujyi wa Kigali ese none niba aramuka bavuyemo abantu bakavamo kubera kutagira kudahuza kutaganira kudahuza ibitekerezo ninde uzabuhombye birumvikana amura RMC cyangwa abayisilamu nibo bazabahombye gusa igihari kandi cyumvikana nuko harimo ikibazo nimba umuntu umwe afitanye kontra mu mujyi wa Kigali biramenyerewe ukodesha inzu ukazanamo abagufasha kuyiriho ibyo biramenyerewe nta n'ikibazo kirimo rwose ariko mu gihe ubona abagufasha kuriha bongere bo batarimo kubona inyungu mu bukode barigira handi cyangwa banahagarika ubucuruzi kandi bari bagifite ubushake bwo gukora
cyane ko hariya mu mugi hafi yuriya musigiti kuhabona inzu yo gukoreramo biragoye uko abandi bamaze kuyinstara ikindi haba ari majengo na Onatracom mu biryogo naho kuhabona inzu yo gukoreramo warusanzwe ukorera hariya biragoye cyane yuko hariho nabacururizaga hariya ibitagurwa n'abantu bose bigurwa n'abayisilamu bivuga ngo no kumukuramo hariya biranashoboka ko hashobora kuza undi udacuruza bya bindi abayisilamu babonaga agacuruza ibindi ubwo uhemukiye abayisilamu kuko umucuruzi wabahaga ibyo bashaka bya hafi kandi bakeneye buri gihe uramwirukanye bivuga ngo iyi mibonere ni ya yindi twavugaga aba bantu mu micungire yabo mibi y'umutungo inkomoko yabyo nta yindi ni imiyoborere mibi ntabwo bafite capacity y'imiyoborere isatisfeza cyangwa ireba ibyiciro byose byabo bahagarariye ni ngombwa rero kubagiye abazatorwa cyangwa abazayobora umuryango muri iyi manda igiye gukurikiraho kwibanda kuri bibazo cyane cyane kwita ku byifuzo byabo uyobora ibaze umusigiti nk'uyo mu mugi ufite amaduka si wowe nyine shyiramo no mu biryo bwo n'amajengo hose ni mu mugi nashaka kureka urugero umusigiti wano mu mugi uyo wa Badina ufite amaduka hafi 13 yose yishura ariko umusigiti imama gatinyuka agahagarara mu musigiti agasaruza twarabibonye ejo bundi muri Ramadan oya kubijyanye n'iriya misara kwabivuzeho ushagurugi nibyo ngiye kuvuga uriya musigiti mu minsi yashize waciwe amande n'umujyi wa Kigali miliyoni 5 y'umwanda ibaze kugira ngo abayisilamu bakibwe amafaranga y'umwanda mu gihe ubusilamu ubwabyo ari isuku ubusilamu ni isuku ariko twaciwe miliyoni 5 z'umwanda akuzi ko banayabona ibyo byonyine rindira gato umuntu umwe reka mbaze nkwere gatoya baciwe miliyoni 5 z'umwanda kubera yuko umwanda uvaga mu matoilette bari barawucukuye utwo dutoya harya usakara umujyi wose udufose none amazi abantu batawaje y'amazi yose akameneka hehe mu mujyi akameneka mu muhanda muri kabu mujyi wose bigatera umunuko noneho yantuza ya controller y'umujyi wa Kigali bakora yo gureba ibikorwa remezo uko bihagaze inspection bakora inspection y'umujyi isuka bazenguruka baragiye basanga umusigiti wo mujyi niwo uri guteza umwanda hehe abayisilamu nibo bateza umwanda mu gihugu mu mujyi wa Kigali hehe icyo ni igisebo bwacyo baduteje igisebo noneho icyo icyabayeho nuko bakaswe miliyoni 5 z'amande bahita bamenagura ya matoilette miliyoni 5 z'amande bamaze kuzicibwa icyo bakoze aho kugira ngo amuru yishyure amafaranga murara y'umusi yishyure amafaranga babwiye umusigiti wo mujyi baravuga ati ntabwo twebwe tuzaba amafaranga ku burangare bwanyu ayo mafaranga mwige muyarihe umusigiti ntufite ahantu ukura amafaranga kuko amafaranga yose yigira muri murara y'umusi amafaranga y'amaduka yose aragenda eh aragenda imamu ibintu biramucanga kubwira abasilamu ngo twaciwe miliyoni 5 z'umwanda biramunanira icyabayeho ni iki arasaruza ntago yasaruje we hatangiye gusaruza abandi ahubwo baraza baratangira bahimba abantu barwaye kwa muganga basarurije batangira guhimba ngo abantu urebe n'igitangaje muri politike y'igihugu abantu abazunguzayi bacuruza ubuntu bw'ubutaro n'iki mu muhanda ntago bemewe ariko uwasaza garagaraga mu musigiti akavuga ati nyakuba hate abayisilamu hari umumama w'umukene yarafite agataro dazo baragatwara abashinzwe umutekano baragatwara abano inzego z'ibanze baragatwara kubera ko akora mu buryo butemewe none twagira ngo tumushakire ibihumbi ijana yongere kuzunguza sasa ukibaza uwo muntu arimo arubahiriza gahunda za leta cyangwa arimo arabonye gahunda za leta kandi ibyo bikavugirwa mu musigiti kuri mimbari ariko mu by'ukuri ntabwo byari bigamije ko ayo mafaranga ahabwa uwo muntu ahubwo kwari kugira ngo abasirabo bagire impuhwe bumve ko uwo muntu yari afite abana yagaburiraga yaragize gute batangi iryo jana basabwe hanyuma niba amara kuyatanga aze kujya kwishyura za mpande ya miliyoni 5 nuko byageze amafaranga bayasaruje gutyo mu mvugo z'ibinyoma kwa muganga abarwayi badahari abo bagore bacuruza utwo dutaro badahari bagenda bahimba ibintu byinshi kugira ngo amafaranga aboneke ariko kubwa amahirwe amafaranga araboneka kuko nyine abasilamu biba bwiki ngo icyo bagira impuhwe amafaranga bakayatanga baragenda bishyura ideni ry'abandi rivamo none imamu arareba aravuga ati aha bagabo nibagaruka kudusura nabona ubutuwarete buri ahangaha none umusigiti bazawufunga imamu yandikiye bariya bagabo ibaruwa ndumva nyifite n'ubundi ntari buze kuza kuyigaragaza yandikiye bariya bagabo arababwira ati
ntago nge bampaye amezi atatu kuba tumaze kuvugura ibintu bimeze kugenda neza sinshaka yuko ibintu bizongera kumbaho ejo mukongera mukabintaka mukabintererana nge nkabura ko ni ibintu bigenza imama afata icyemezo aravuga ati ebana ramazani iraje kora ko abasira muri ramazani bagira imani reka ibi bintu bisenye none abasiramo wenda amafaranga bazatanga ko umujyo kigaro amaze kumukatira umubwira ko nta mafaranga bazaba ubwo ndavuga ku rwego rwa murarayimus bari bamaze kumukatira ko nta mafaranga bazamuha afata ikintu cyo guhagara cyo gufunga cyo gusenya toilette muri ramazani sudi gusenya toilette muri ramazani twarabivuze ubushize nuko byagenze mu biryogo abantu unatrakom abantu bazaga gusari mu minsi isanzwe zabagara nk'isafa nk'eshanu icumi wenda zaba nyinshi ariko muri ramazani umusigituruzura hasi mu bagore hejuru mu bagabo no kuri top hejuru akuzura niyo ngo umusigiti wakiraga abantu 200 mu minsi isanzwe utangira kwakira abantu 1000 muri ramazani kora ko beshi imani zirazamuka umwe nashaka atanga ijana imani zirazamuka umwe nashaka atanga ijana none ufunze toilette abo bantu bari bukoreshe abo bantu bari bukoreshe bari ubwo biri buze kugenda gute nubwo sindabara ikosa imamu kuko imamu yabuze amahitamo oya n'amafaranga amaduka yinjiza imamu ntawahurira nayo ntahura nayo we yarabaye kwiyaranje none imamu afata icyemezo bamutereye umupira imamu afata icyemezo arabisenya amuru yamutereye umupira ari yaranja kugira ngo amatoilette bategeza ko ramazane bategeza ko ramazane ndabizakunda bikarangira ramazane irangira toilette zitarangiye zidakoreshwa kwa kwa abayisilamu bamaze gusobanukirwa bivuye aho ngaho biraje bigeze ariko ngo imamu ntiyafashe n'imyenda kugira ngo hagire icyakorwa uretse ko ndakagarukaho biragize gutya biraje bigeze ku munota wa nyuma batangiye gufungura batangiye gutawaza kubera ko abona yuko none ibintu aho nabajyaga batawarizaga ara ku muhanda bigayitse bigayitse n'inyuma mu gikari najyaga mbibona hariya ku muhanda abatu hakimodoka nyinshi z'abanyamahanga ni nyabagendwa z'abaki z'abayobozi abayobozi none ibaze kubona abasilamu barimo batawariza mu muhanda kandi nanone y'amazi arimo arameneka mu muhanda ni igisebo ariko aba bantu ntabwo ibintu babibona none wabivuga ngo urimo urazana fitina hanyuma turebe Haji Suleiman ntago ndasoze kukigendaga n'amadeni impamvu yatangaje ko yashaka kwigarukira ku mafaranga yatangaje ko hari ideni rya bayitu ideni yafashe kugira ngo izira toilette zirangire ubundi arifata nk'umusigiti yarifashe nk'umusigiti yego kuko yarifashe ku giti cye yayatamo oya n'ubundi aragaruka kaza kuyasaruza mu basilamu kugira ngo bayamuye kuko atayasaruje mu basilamu se ande yakora ni hehe kuvuga ngo bari iyi amafaranga bayamuye ya bayitul mali ya amafaranga tuvuga azamuka atongera kugaruka amafaranga barayamwima urebe intuza iyi toilette agaciro yari ifite ikintu bagomba agaciro bari bayihaye sinzi niba nako bimeze miliyoni 15 n'ibihumbi 760 kugira ngo toilette yubakwe yo mu mujyi ku musigiti wo mu mujyi Masjidul Madina cyangwa ku matongo zari miliyoni 10 miliyoni 15 n'ibihumbi 760 miliyoni 15 n'ibihumbi 770 kugira ngo toilette zongere zubakwe neza dekaro ngira ko nivugira toilette ubu aho bigeze miliyoni 15 n'ibihumbi 769 amafaranga yose hamwe none reka turebe toilette irimo iragana ku musozo kandi amafaranga arasarujwe bafashe n'ideni uyu munsi barimo barasaruza kugira ngo iryo deni ryishyurwe bigaragara ko amafaranga yarabonetse twakwisabiye babandi bagena agaciro bakaza bakaturebera iyo toilette koko ahigeze haga kwifite miliyoni 10 ngizi bikamera nka byandi istiqama yakoze inyamata bazi bagena gaciro bikamera nka byandi istiqama yakoze istiqama nayo yabigenje gutya yizanira bagena gaciro bamaze kugena gaciro kandi bemewe n'igihugu bano kuri ibyo ubwo hayitavuka ikibazo hagati y'istiqama na Murare yari Madina onatrakom naho bubatse toilette bayubatse umwaka muzima ariko nabonye basigiriza buretse gato nabonye ejo bundi basigiriza utuganiro kuri twa YouTube twabo ibyo nibyo kuvuga gusa barasigirije nyine ibyo nibyo kuvuga ngiye nibyo kuvuga gusa ariko kuvuga utagiye in deep ngo ugende nje gucukumbura urebe toilette bayisarurije umwaka muzima basatangiye gusaruza muri ramazani umwaka wa 2023 kugeza muri ramazani ya 2024 bagisaruza basaruza toilette imwe gusa
narabaye naragenegera ubuyobozi bw'umusigiti ndabaze mwabantu iyi toilette musarurije umwaka muzima nta budget mwari mufite mwitegura kuyitugira kuyisenya no kwe nta budget mwari mufite wewe mvuge muti iyi toilette igomba gutwanda miliyoni 5 10 20 se kugira ngo mvuge muti twa tugiye gusaruza amafaranga ahwanye ni iyi toilette ntabwo abagabo ntabyo bafite kuko namurara MC bitwa ndababaza ni ubu ngubu se toilette ukarukanye mu ngubu yari tararangira yari kiri mu nyubako iyi toilette igeze kurangaye mumaze kwishyira hangaye impamvu niba taratekereje impamvu yo kumbwira iyo ngiyo arambwira ngo yimaze kugira miliyoni 27 toilette ya unatrako icyo gihe 27 ni ya 27 ndavugana nako ni makubwaya ubwo narabyihoreye toilette irangiye neza aho navuze ngo nubwo yarangiye ngo abantu bagiye gutajya kuyijyamo n'ikindi kibishimye bugatega ariko wumva nayo hari harimo pressure twabonye babikorera gusigiriza ubavuga ko toilette ubu ngubu kano kanya ihagaze miliyoni 37 ubwo bongeye ho 10 kano kanya ihagaze 37 reka dusabe nanone babandi bagiye n'agaciro ntabwo turasaba audite babandi bagiye n'agaciro aba akora audite bazagendera kugena agaciro ni baze bagena agaciro ya toilette batubwire ese ko kifite agaciro ese ko kifite agaciro ka miliyoni 37 reka dusubire mu mugi Masjidul Madina Masjidul Madina mu mwaka umwe gusa basaruza miliyoni 9,600,000 mu maduka ku maduka gusa basaruza ni ukuvuga ngo binjiza ubukode bw'amazu bwinjiza miliyoni 9,600,000 toilette yari fite budget ya miliyoni 15 ariko go nawo nawo bariye kuri 800 gusa mbaze 800 ya mbere apana batari bongeza igiciro cy'ubukode mbaze mbere hanyuma aba bantu bamazeho imyaka yimanda yakagatsiko bayoboye amura remzi bamazeho imyaka 10 bamazeho imyaka 9 aya namaduka gusa no tubare aya mafaranga tuyakube ni imyaka 9 ukubye ni imyaka 10 ni miliyoni 90 9,600,000 babuzemo miliyoni 15 ayo mafaranga se bavuga ko yagiye yakoreshejwe iki kuri uyu musigiti uyu ni umusigiti w'ikizi uyu ni umusigiti umusigiti ni tuvuze mu biryogo n'amajenga turavuga ibindi n'umusigiti mu gihugu tuvuze umusigiti wo mu mugi mu gihe mu mwaka gusa winjiza miliyoni 9,600,000 batari bongeza ubukode mu myaka bano ba akagatsiko kamazeho ka Murara MC uriya musigiti winjije miliyoni 90 miliyoni 90 noneho umusigiti uti mwaduhemo miliyoni 15 zo kubaka umusigiti toilette wo kubaka toilette cyangwa miliyoni 5 z'amande bati ni mwirwarize n'ubu barirwarije nani faranga na rimwe ryavuye mu central account ngo rije kubaka umusarani hanyuma tunanirwe kuvuga yuko akagatsiko gafite imicungire mibi y'umutungo tuvuze umusigiti umwe aya ma miliyoni 90 bamaze kwakira ni barajya hariya ngo bagaragaze ngo yakoreshejwe iki nanubwo baragaragaza muri izi miliyoni 90 icyo nibura miliyoni 2 cyangwa 3 zagize icyo zikora kuri ya musigiti ku maduka zagarutse zikagira icyo zikora ku musigiti hari iminara ya MTN iriho kubona buriya se twari bubivugeho mu mafaranga yinjira mu kigega cya Baitul Mal niriya minara irakodeshwa iriya minara iri hejuru y'umusigiti ikodeshwa andi mafaranga hari generator ya MTN nayo iri mu kibanza cy'umusigiti inyuma bivuga ngo nubwo tutazi agaciro kayo ariko murumva kuri ya musigiti wo mu mugi winjiza amafaranga menshi muri aya mafaranga menshi nta n'ijana rifite icyo rimariye umusigiti kandi ubukode bukorwa n'abantu batandukanye niyo mpamvu dusaba audit externe ariko tukiraho haji ndibuka ko mwaka w'2014-2015 twebwe nk'abaharanira impinduka dusinye amasezerano y'ubwumvikane tumaze gukorana ndetse bihagarariwemo na leta ikintu cyitwa audit externe cyaremejwe twaragisabye RGB na ririya tsinda His Excellency yari yarashyizeho 2014 twarabisinyiye yuko audit igomba kubaho ndetse leta itwemerera nka RGB yari ihagaze muri icyo gikorwa audite kereka leta yabishyize nk'imbaraga audite externe bari batwemereye ko igomba gukora nyine kereka leta ifashije abasirimu kereka akaba ari icyemera
ariko kuko ndabyibuka gahutubwe ku giti cye ari muri manda ye ya 2012 niba ubyibuka neza yakoresheje audite interne we yarayikoresheje ni interne nyine ariko yakozwe ni interne no no azanamwo abahungu rwose baracyaye alhamdulillah badafite wayibajije aho iri suka reba kuyibona oya yafataga bamwe nabamwe muri aba bari ubu ngubu bayobora audite yo audite ni kimwe mu byo gahutu yezize kugira ngo ave ku butegetsi yari imeze nka externe kuko baramubwiye bati ukibeshye ukayisohora urajyana nayo ebanaga batagira ubwoba hanyuma ayo kubita mu kabati reka nsoze kino kintu cyaho dite abantu bacyumve neza ugize neza Haji Suleiman ugize neza kugaragaza yuko gahuta kiriho 2012 2013 nawe hari audite yakoresheje ijya kumera nka externe ariko iyo audite yararigitishijwe nyuma yaho gahutu aviriye muri amuru kuko icyo gihe gahuta kiriho gitwa gamuru nyuma yo kuvaho kwiwe nibwo hahindutse bikitwa RMC mu gihe yarakiriho iyo audite iramutsigaragajwe inde audite yayishingiraho nta kibazo uko izindi audite zose ntabwo duhamya yuko zigera in deep zicukumbura ututwose audite yakorwa ihagarara na sindayega ikazaba audite cyangwa uriya ngo ni Mbarushimana ntagushoka Mbarushimana Suleiman iyo ntabwo yitwa audite hanyuma reka ndangiza kino kintu cya audite abantu banacyumve niyo mpamvu twavugaga tuti amasezerano kuba tarubahirijwe ni bimwe mu bintu byateje icyo kinini cyane cyatumye umuryango uzamba twemerewe audite externe kuba bitarakozwe nanone ntabwo gye mvye ba leta ntanubwo mvye ba RGB ntanubwo mvye ba ruriya ziriya nzego zindi his excellency yashyizeho kugira ngo zidufashe gukemura bino bibazo ndabeba abangabo byo duhora tubashinja nibo bagakwiye kuba baratangaje bakanasaba ya audite ntago byigeze ngo babikora kubera yuko nabo ni umwanya mwiza wo kurya babonye uteza agaciro nibo tuveba ni nayo mpamvu na cyakicaro turi buvugeho kitigeze cyubakwa n'izi saha abangaba ntago bigeze bashyira mu bikorwa cyangwa bakomeza icyo bansaba icyo cyicaro se bacyubaka gute amafaranga basaruje muri stade yo kucyubaka ari hehe twatangarijwe miliyoni 60 hanyuma nyuma ejo bundi tutangiye kubivuga miliyoni 60 zasarujwe na Baitul Mal turanayishimira cyane Baitul Mal y'icyo gihe yasaruje miliyoni 60 turabyibuka ibisanduku binini byazanwaga ku Maraidi la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd Allahu akbar walillahil hamd الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله بفضل مبا إسلام إيجا هوندا يوغو ساروسا إيجا هوندا يوغو إتانغا إزاكو ميزا كوشوزو كو إتاكا سبحانه وتعالى twitangije kumugaragara uyu munsi ariko mu misigiti mu biterane hose mu Rwanda insha Allah taala ku bushobozi bw'Imana tuzabigeraho kandi Imana niyo nkuru Imana niyo nkuru Imana niyo nkuru twitange n'abatazanye inkunga uyu munsi muzakomeza kubibwirwa yaba ari kuri radio yaba ari mu misigiti yaba ari mu biterane ariko gahunda yo komeza kwitanga izakomeza turasaba abayisilamu kazi kuba abavugizi b'iki gikorwa tunasaba n'Imana yuko yazadutera inkunga aya mafaranga avuzwe ntabwo ari amafaranga menshi cyane ubushobozi abayisilamu turabifite kubera Imana insha Allah taala tuzabigeraho abantu barutundamo amafaranga bifaranga byinshi cyane badutangariza gahutu akiriho yadutangarije cyangwa badutangarije miliyoni zigera kuri 60 dukomoreze kuri uwo mushinga udusobanureho make umushinga ni umushinga wo kubaka igikorwa ni igikorwa cyo kuba kumushinga w'icyicaro gikuru cy'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda kuko kuva uw'Isilamu bwagera mu Rwanda mu myaka 100 no kuva aho umuryango w'Isilamu ushingiwe mu myaka igera kuri 50 kugeza amagingo ya uretse ibikorwa byinshi umuryango w'Isilamu wakoze haba ari mu rwego rw'ibwiriza butumwa haba ari mu rwego rw'uburezi haba ari mu rwego rw'imibereho myiza ibikorwa bigaragara ariko mu by'ukuri biragaragara ko ikirebana no kubaka icyicaro kibereye uw'Isilamu icyicaro gisura nziza uw'Isilamu nkaho uw'Isilamu maze imyaka igera ku 100 buri umuryango w'Isilamu kugeza amagingo ya nta cyicaro twari dufite akari nayo mpamvu twakigize icya mbere no tugikira no mu byo kurisuka imbaraga ngo shingiraho kugira ngo uyu mushinga muzawugireho murabona rizihe imbaraga za mbere burya ikintu cyose gishoboka kubwi inkunga y'Imana n'imbaraga zayo ariko mu by'ukuri abayisilamu bariho kandi ntabwo ari abakene
abayisilamu biteguye kwitangira iki gikorwa ngira ngo n'umwitozo bamaze iminsi yo kuba bamaze kwitanga miliyoni zirenga 60 ni ikimenyetso kigaragara ko iki gikorwa bashobora kugikora kandi mu gihe gitoya kandi nanone n'igihugu cyacu ubuyobozi bw'igihugu cyacu ntabwo bwahwemye kutuba bugufi no kuba bugufi y'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda inkunga turayizeye ku bayisilamu inkunga turayizeye ku banyarwanda inkunga turayizeye ku buyobozi bw'igihugu cyacu cyane cyane ko bose dufatikanya tukanuzuzanya mu cyiza icyaricyo cyose giteza imbere igihugu cyacu ariko ejo bundi dutangiye kubaza aya mafaranga y'icyicaraho yagiye twatunguwe no kuvuga ngo muri konte basanzemo miliyoni 20 barabivuga nibazerekana ntawuzi aho ziri ngo miliyoni 20 ese zo ziri gukora iki zizakora iki zakoreshejwe iki zabonetse ziturutse he za 60 zindi zagiye ni rwose leta nitabara abasilamu kongera ubikoneze excellence igiko ikirebe inyuze mwijisho irebe abo bisabwa aya mafaranga bayagaruka Haji Sulaiman turanayibutsa yuko his excellence nyakuba president wa republika yemeye abanyarwanda yemereye abayisilamu mu ruhame yuko iki cyicaro nawe azakigira mu ruhare ku mafaranga azadutera inkunga aya mafaranga akagatiko nawe ukigeze kabikurikirana ngo azi makuru nabonye sinzi niba ari ukuri ariko nayumvise mu minsi yashize rwose mu minsi yashize nko mu mpera z'umwaka zibanza yego babandi bashinzwe nyine kureba amadosiye y'umusaza ibyakozwe bitarakorwa ibikintu muri manda baragiye bagwa ku kadosiye ka RMC kavuga ati umukuru w'igihugu yatwemereye yemereye abayisilamu amafaranga yo kubaka iki cyicaro barangije bahamagara abagabo kutubona umukuru w'igihugu yabemereye amafaranga bite ko mutaje kuyaka cyangwa kuyasaba cyangwa kuyatwara bose bakwiriye imishwaro ngira ngo twanabikoze ikiganiro batarajyayo cyangwa bagira ibyo bahimba twese dukora ikiganiro ako kanya bahita bakwama Nizi saha. Ha uzi niba baragiyeyo. Eh nizi saha. Ibyayo mafaranga yo kwanya kuba president wa Republika. Ibyo bagiye kubwira presidence byari kuba ibindi bakagira ibyo bajya kubeshya. Twe tubivuga mbere ntago tuzi niba baragiyeyo. Ariko namakuru inzego zitandukanye zara yatwatse twara yatanze. Twe twabivuze mbere. Ariko ibi byose nyine nuko abantu ntibashoboye. Iyo umuntu adashoboye rero agomba kuvamo abashoboye bakajyamo uramuna ko bakoresheje amakosa urwego rw'igihugu ngo president yibaze umukuru w'igihugu kwemerera abantu amafaranga hagashira imyaka irenga 10 ayo mafaranga twemera ataragera atari uko yabuze ataragera amatora ahubwo habuze abajya kuyafata habuze abajya gukurikirana icyo gikorwa harya aba bantu barashoboye bamaze iki bamara iki abayisilamu bamara iki igihugu umukuru w'igihugu akwemereye imbaraga akwemereye ubushobozi kugira ngo nawe uhaguruke nawo ugaragare mu ruhando nk'abandi unaniwe kujya bigaragara yuko kwa kutajyayo hari icyo wabashinje imitima yabo twajyayo nacyo dushinja leta twebwe umva twajyayo amafaranga uretse gatoya twajyayo amafaranga bakayaduha ejo tukaza ntidukore tuzasobanura iki ni gereza Nizi saha bagahita bavuga ati nizi saha nta gisubizo turahabwa turwane na yacu tutazakurikiranwa hari kwa muze katuyareke nizi saha nizi saha hari kitaragaragazwa cyangwa gisobanurwe n'aka gatsiko kayoboraga muri RMC aha ni naho navugiraga nigeze kuvuga reka mite nataka mu bijyanye n'umutungo koko ikintu cyitwa icyicaro iki cyicaro cyatekerejwe n'umuntu witwa Shehe Gahutu nitsinda bari kumwe bayoboraga icyo gihe nago ari we dore uko ibintu byagenze hari umusore witwa Ntihabose Ismail umuyisilamu wo mu Rwanda umunyarwanda aba muri Amerika yakubitanye na Sindayigaya yoseri fiti yari umwubatsi yari umwenjeniyeri icyo gihe yari vise mufti kwa Gahutu yari vise mufti yari vise mufti umare nzamwita yaratarap no mu guhura hari ibyo bumvikanye n'ubwo kwa kundi ushobora kuza kunsura iwanje ku kazi ukajya nk'ikintu ubona ukagikunda none undi kuko ari umwubatsi ahubwo ati iki kintu dushobora kugifata iza makete abo batsi bakora bya bishushanyo bakora dushobora kugifata rwose tukakitunganya neza ibiro by'umusilamu ibiro by'umuyobozi w'abayisilamu bikabamo hano hakabamo n'ibindi bikorwa bitandukanye bibyariye yatanze igitekerezo noneho Sindega akimara kubibona nyagasana mwishimire niha bose Ismail Sindega akimara kubibona we yahise abibonamo umushinga ariko Ismail abwira ati jyewe rero ibingibi ni ukubanza kubyishyura ko
abashushanyi banje abandi bashushanya abashitekite abandi bashushanya nyine ahubwo gato bashushanyi banje tugomba kubice kugira ngo gishushanye neza bagikubite bagihe bakinoze kigende kijyane n'ibyifuzo by'abayisiramu ngo sindi bwinje bidataye ibyabayeho nuko cyagishanyo yakimwatsa uko kiri uko cyari giteretse uko cyari gishushanyije kidahinduka ari inzu idafite plan ngo nuko nafata ikaramu nka gashushanya inzu nta plan irimo ubwo plan yagomba gukorwa nyuma kuko twari twiteguraga irayidi bashaka kugira ngo ikintu bahite bacyamamaza vuba bagisansibilize abasore matanga amafaranga ni ukuvuga ngo ni sindayegeye abasansibilije kiriya kintu gusa aragenda abishyiramo shega aho yari bosi we yari mufti basa nkaho babyumvikanyeho kuko rero turabonaga ntacyo bitwaye ubwo na bahite turimo aribyinjiramo banzamwita bari bahari aba bacuruzi bakomeye bose bari bahari bako bari bari muri bahite turimari baravuga ati kino kintu cyose kibaye kibaye kino kintu kibaye ari cyo koko ubusero bwa buteye imbere nibwo bafasha cyo gishushanyo bakodesha iyo modoka ndabivuga nibwo bwa mbere iyo yibonye ni inyarwanda ifite plaque z'inyarwanda ifite big screen bayizana muri stade ndabyibuka hari ku ride igishushanyo gikubitaho ngaho urumva gaho tune kugisobanura 2012 gaho tune kugisobanura kuko ntabwo akizi wagisobanuye ni sindege wari ukizi na niha bose Ismail niwe bonye niba bazi icyo gishushanyo sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallama taslima kathira nyuma yo gushimira allah subhanahu wa ta'ala we udushoboje kurangiza igisigo cy'ukwezi kwa ramadan mu mahoro tumusaba yuko yacyakira kandi akakigishyirira mu mwizani ibikorwa byacu ku munsi w'imperuka bavandimwe b'abayisilamu mbere yuko dutangira iswala yacu ya idi fitiri twifuje muri iyi minota mikeya cyane kubamurikira igikorwa mwabwiwe abenshi bumviseho igikorwa cy'igishushanyo giteganywa ariyo nyubako y'icyicaro gikuru cy'umuryango w'abayisilamu mu rwanda nk'uko rero twabibamenyesheje mu minsi y'ijuma ishize yuko uyu munsi ari umunsi wo kugitangiza ku bayisilamu bose tukiramurikira kandi tukibereka kugira ngo tubasabe kugitera inkunga niyo mpamvu ntatinze ngiye gusaba abari ku buhanga bw'ibyuma bayobowe na enjenyeri wakoze kiriya gishushanyo umuvandimwe niha bose Ismail hanyuma nibamara kukibereka muramubona uko kimeze nicyo cyicaro cy'idini yanyu twifuza hano mu rwanda icyicaro kigendanye n'icyerekezo cy'inyubako nziza kigendanye n'igihe tugezemo icyo kikaba ari icyicaro cy'idini ya isilamu kuko ni icyicaro cyo ku rwego rw'igihugu aho muzajya mubariza ibirebana n'ubuyisilamu byose ikindi ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibiro bya mufti w'u rwanda kuko ibiro bya mufti ni inzu ntoya cyane ntabwo yagombera ibyo muza kubona ahubwo ni ikintu ni icyicaro ni inyubako izaba ikoreramo ibintu byose muri aka kanya tumara kubereka igishushanyo hari abantu bateguwe baza kubanyura mu mirongo yo hagati bihuta kugira ngo dukoreshe umwanya muto buri muntu wese aba akora umufuka ikiremereye bitewe n'uko abona igikorwa ngo barateguye baraza kubanyuramo hanyuma nibasoza hariya hari abandi bantu bateguwe hari ibisanduku byizewe twateguye biza kubikwamo hari n'abantu bateguwe bahita babifunga bikaza gufungurirwa icyarimwe ubwo rero nimubona babanyuzemo hagati yanyu bavandimwe bayisilamu nk'uko twabateguje turabasabye kwitangira iki gikorwa ni icyicaro cy'umuryango wanyu ni icyicaro cy'idini yanyu turabasabye muze kukitangira hanyuma tukaba tuboneyeho kugitangiza ku mugaragaro noneho ubwo bikaba bizakomeza wenda hari n'uwaba adafite icyo yitwaje ubwo ngubwo azegera ubuyobozi abitekerezeho neza dore ko tuzi ko uko mugitekereza atari ko kimeze kugira ngo dusabe abantu bose bicare mu mirongo neza kugira ngo abantu kubariramo bize gutwara umwanya mutoya nagira ngo basabe abo ku buhanga bw'ibyuma kugira ngo batunyurizemo kiriya gishushanyo abari ku gice cyo haruguru niba bahareba sibizi neza ariko bashaka no guhaguruka kugira ngo babashe gukurikira neza ubwo rero abo ku buhanga bw'ibyuma umwanya ni wanyu murakoze iriya mbona hariya ni sare y'isilamu ni sare ifite nivo eshanu
ariko ni vya mbere ya kabiri zirafatanye ku buryo uri kuri nyuma ya mbere n'uwa kabiri bahuza amaso hasi aho rero ni vya gatatu ngiye ngo nariyo ni apartment apartment za kisanga niba basubiza bazajya bakirirwa hejuru akaba ari executive apartment amazu yakira abashyitsi b'abasilamu bakomeye bari ku nivo ya kane irangira abandi bakaba baba kuri nivo ya mbere n'iya kabiri iya mbere ni mucumi ariyo hari amashamba cumi n'abiri n'iya kabiri amashamba cumi n'abiri ariyo hagati mureba harangaye harimo resitora y'isilamu iteka ibyo bya harari bijyanye na sala z'umusilamu kuri nivo ya mbere mureba hariya harimo amazu y'icyumba kimwe na sala kuri nivo ya kane hejuru harimo amazu y'icyumba kimwe na sala murabona hariya inyuma iriya nzu hariya inyuma ni umusozi wa muri kigali hariya mubona habona ibiti byinshi hariya rero ni igishushanyo cyose byose biri hamwe iriya nzu mureba ni inzu cumi n'imwe iriya inyuma muri ifite icyatsi kirekire niyo nzu izajya iburizwamo ibikomere by'isilamu byose iriya mubona iruhande rwayo muri apartment kariya mubona ko hasi gatoya iruhande cy'inyuma ni inzu ya mufti reka mufti niba azajya ahatura ni inzu ya rivimwe iyo muri buriya gifite ikintu cy'umweru niyo sale y'abasilamu kazi waba uzajya bakorera siporo kubera ko ubusilamu twemerewe gukora siporo ahantu hafunze bashiki bacu na bamwe mu bacu bazajya bakora siporo ahantu hafunze iriya mubona iruhande rwayo niyo rayiburari ni n'ubusomero muri abo busomero bwacu harimo uruhande rw'ibitabo bya korohani n'ibitabo bisanzwe bijyanye na sayansi noneho hejuru hose ni sale uzajya baganiriramo ikagiramo na sitoki y'ibitabo byabo iriya nzu mureba ku ruhande ya nyuma hirya niyo bitaro byacu ibitaro bya kisilamu iyo winjiyemo hari uruhande rw'abagore n'uruhande rw'abagabo abavura abagabo ntabwo ari bo bavura abagore ko abagore bazajya bagira abaganga babo n'abagabo bagira abaganga babo noneho nujya kuri etaje ya mbere niho hari materinite sinzi ukuntu bita ngo ni materinite aho babyarira ni etaje yose y'abagore hanyuma kuri etaje ya nyuma niho hari ibitaro by'abantu bose ni ukuvuga ngo ni abagabo imbago z'abagabo n'abandi bose niho bazajya bajya ariko kuri etaje ya kabiri ni abagore gusa uninjiyemo abavura abagore ni abaganga b'abagore n'abavura abagabo ni abaganga b'abagabo muri rero hari inyuma hari ibiti biriya biti bibiri n'ubujya ku marindi hano hahoze ari amarindi muri ibi bibone n'ahantu ayibona ari kiriya ni ukuvuga ngo iyi nzu yacu iri ahahoze ari amarindi kera iri nyamirambo ahahoze ari amarindi kera uriya muhanda umanuka imbere ni umuhanda aho amatagisi akatira kujya nyuma iyo umanutse uriya muhanda utunguka neza kuri uriya muhanda ni ibi rero twabashije gukora wenda mufite igitekerezo ngo batugezeho tukaba twacyongera mu barakoze salamu alekumu bagiye baragisobanura bavuga ibyiza byacyo asiga betumari basaruzi bari bagennye n'amafaranga bavuga ko miliyari zirenga ebyiri kuzaba miliyari zirenga aho ngaho zirenga ebyiri miliyari zirenga aho ngaho noneho bakavuga bati aya mafaranga abasilamu barayatanga nk'iyo kintu dukora ariko ibanga sindege yari ifite cya kintu nta gishushanyo mbonera cyari gifite niyo mpamvu n'ubu muri aremusi kidahari ntacyo wabona cyari igifoto kiri aho ngaho cy'uwo muntu niyo bose simayire kandi ntabwo yarishywe kuko iyo ariwa aba yaragihaye amafaranga yewe nigeze kuvugana nawe arambwira ati suremani nk'ubwiye ibyo nakorewe na bariya bagabo ari muri amerika ubu nta n'akanunu kari muri amurarembo ndamutse nk'ubwiye ibyo bariya bagabo bankoreye usibye amafoto dufite n'amavidewo nta kindi kiri muri amurarembo yarambwira ati ngiye oyo nta na arishive yashyira kintu bafite arishive ntayo ubabaje tubira bimwe mwakoze biri he ntabyo bafite usibye kwerekana amafoto yafotowe icyo gihe nayo ntayo bafite kugeza kuri iyi saha kandi n'amavidewo ariko nitwe tubifite bo ntabyo bafite doko biri muri dawa rwanda tivi nta handi wabikura muri amurarembo noneho nubwo gahutu nta hantu ahuriye n'ibyo bintu ahubwo ahantu haje kuvuga ikibazo
Gahutu yashatse kugira ngo menye kira kintu ahantu kiri. Ariko Gahutu afite aho ahuriye nacyo. Kuko niwe gisahuje. Afatanyije na Baitulmas. Reka nkwereke ntago birasozwa. Kira kintu cyageze ngo Gahutu asaba pura yacyo. Irabura. Irabura. Nono bivuga yuko cyagishanyo kitakaza agaciro. Gahutu avuga ati tugomba gukora ikindi gishanyo kugira ngo ibintu bijye ku murongo. Noneho babwiraga abasilamu yuko ahantu icyicaro kizubakwa ari aha ngaha hubatse ibitaro bya Nyarugenge i Nyamirambo kurya nyuma ahantu abayisilamu bahambaga twahitaga kumarimbi y'abayisilamu kurya nyuma bavugaga ko bazubaka icyicaro ubu hubatse ibitaro by'akarere ka Nyarugenge ibitaro byahoze bikorerwamo n'abarwayi bakiragamo abarwayi bakomeye igitangaje na buriya butaka kiragiye abantu bari bazikora ubw'abayisilamu kuko ari buho yaririmbi ry'abayisilamu uyu munsi ntibazi ukuntu ubutaka bwabaye bwa leta ntibaranabisobanura abayisilamu babizi bari bazi ko hariya ahantu ariho abasilamu bazubaka icyicaro cyabo none ubu hari ibitaro by'akarere ka Nyarugenge mu buryo butunguranye buriya butaka bwari ubw'abayisilamu bwari ubwa leta byari bimeze gute biri mu rujijo biraho ngaho n'izi saha ntibaraza kubisobanura icyo Gahutu yakoze ni iki Gahutu yakoresheje igishushanyo kindi arakiriho miliyoni 18 niba ntibagiye nivuga ngo Gahutu yirengagije ibyo bya niha bose Ismail yakoresheje kindi haje abandi bantu baraza barapima barakora ibiki bakora igishushanyo bapima bwa butaka bwubatse icyo gishushanyo si bose yese nagize amahirwe yo kukibona ariko Gahutu yenda gake Haji Sulaiman ubutaka bapimye ni ubuhe ntago mbizi sinzi ubutaka bagiye bapimye niba baragiye gupima arasimbizi None se bakoze igishushanyo kitagendanye n'ubutaka kizubakwa. Icyo nzi cyo igishushanyo baraje baragikora bagisubiramo. Bivuga ko bagiye gupima hari hari amarimbi hubatse ibitaro by'akarere. Bishyurwa miliyoni 18. Miliyoni 18 zagendeye agati. Miliyoni 18 zagendeye agati. K'igishushanyo kiraho kiryamye cyabuze abakinshira mu bikorwa. Intambara yavutseho ngo buriya abasilamu ntago bazi intambara Gahutu yarwanye. Ikomeye buriya Gahutu yasuswe ibisasu udashobora kumva. Apana ibisasu bye biva mu mbunda ibisasu by'izindi mbaraga zimutsinsura ni ukuvuga ngo Gahutu akoze cyacyo cyo gukora igishushanyo aba nabo bari baragaragaje ikindi biraza kuza kugaragara yuko Gahutu agiye guteranya n'abantu agiye kubapinga kandi adakoranye na wa wundi wa mbere bazanye buriya Gahutu ibintu yazize ni byinshi ahimbirwa ibyaha bitabarika mbega akorerwa ibintu udashobora gutekereza ahubwo ku giti cyawe hanyuma ubu dufite ikindi gishushanyo kiri muri archive ya Murara MC cyatwaye miliyoni 18 cyarishywe Sheikh Gahutu Abdul Karim Mufti Mushya ndagushimira ijambo ryiza watugejejeho mu izina ry'abayisilamu kandi menyeshe ko nk'uko bisanzwe tuzabatera inkunga tuzahora kubahiriza uburenganzira bwa buri munyarwanda harimo n'ubw'abayisilamu ubwo burenganzira ni ihame ntabwo ari byo umunyarwanda uwo ari we wese ntabwo ari uwo umunyamadini uwo ari we wese ntabwo umuyisilamu nawe ari muri ayo madini ashobora kubuzwa ubwo burenganzira sinirwa mbisubiramo kenshi aho uzadukenera ko twagutera inkunga nk'aya marembo navugaga atugana nayo arakinguye His Excellency nyakubahwa Perezida wa Repubulika yemereye amafaranga akurikije icyo gishushanyo n'izi saha buze ujya kuyamwaka cyangwa urwego rujya kuyamwaka ngo cya gishushanyo gishyirwe mu bikorwa bagaragarije abanyarwanda aho cya gishushanyo icyicaro cy'abayisilamu kizubakwa ubutaka buragaragazwa izisaha ubwo butaka burimo ikindi gikorwa remezo cya leta ibitaro byiza cyane bibereye ijisho bijyanye n'icyerekezo ariko na n'ubu
aka gatsiko kayoboye Mura Rems ni karaje imbere y'abayisilamu nikigeze kaje imbere y'abayisilamu kavugiye ngo twakozwe mu nkokora n'iki n'iki dore za miliyoni 18 abayisilamu batanze zakoresheje kino gishushanyo mbonera dore impamvu zitigeze zishyirwa mu bikorwa dore impamvu za miliyoni 60 zasarujwe zitigeze zikoreshwa ubu twumva makuru twa dufite ngewe nabwiwe mu nzego ngo ni miliyoni 20 nibanagaragaza bati dore miliyoni 20 reka base dutangira umusingi dusaruze nyuma umusingi se barawushyiraho aha ibyo byose ni ikibazo nibyo turega nibyo dushinja nibyo tugaragaza amakosa y'akagatsiko ibi byo kubaka icyicaro cy'amufiti cyangwa icyicaro gikuru cy'abayisilamu mu Rwanda ni kwihesha agaciro yantero n'inyikirizo y'igihugu cyacu aho buri munyarwanda wese agomba kwihesha agaciro birababaje biteye agahinda kuva aho Alhaji Omar Nzamwita atangira igikorwa cyo kubaka hariya mu mujyi uyu musigiti wo ku matongo cyangwa se Masjidul Madin niho Amura Rems yakoreraga niho mufti yakoreraga hariya niho hari icyicaro cya Amura Rems icyo gihe hanyuma batekereje kubaka uriya musigiti nibwo icyicaro kimutse mu kwimuka kijya gukorera mu mazu ya Taju Tajuddin cyangwa se uyu nyiri itexirwa na Sirfo Rwanda ari amashuri ya Kakiru hanyuma hari mu ishuri rya Gardien n'ubu tableau z'iryo shuri ziracyarimo aho mu biro bya mufti kuva muri za ariko ufashe ngo wagende kwiyandikira ukurikije igihe bimukiye ndumva Swalehe niho yagiye gukorera Swalehe she Swalehe nka mufti yarahakoreraga aho imyaka 10 yose niho yayimaze eh niho yayimaze hanyuma wende ibyo tubyirengagize tuhere kuri kino gihe abayisilamu bagaragarijwe ko impinduka ishoboka Shegahutu aje we yahisavamo yanze gukorera muri Gardien akodesha inyamirambo kurya nyuma hari inzu nziza yitaje hasi no hejuru ibiro bya mufti byabaga hejuru muri etage icyo nshaka kuvuga none aho hantu na hantu byibura n'umuyobozi wabwo tumuyobozi w'igihugu yadusura ariko n'undi mufti wajyaho tumusabe ntazajye gukorera mu ishuri rya Gardien erega ishuri amashuri aratandukanye ishuri rya Gardien mufti w'u Rwanda wubashywe agiye gukoreramo so ngira ngo ibyo kuvuga biracyari byinshi wenda twibuse tuvuze ku kintu kimwe kigendanye n'umutungo w'umusigiti umwe n'ubwo wenda twagiye dukomazaho n'ibindi ni byinshi byo kuvuga nk'ibi ngibi by'icyicaro ni ngiye ne twabivuze igihe cyose ako mutungo tuzagaruka tuvugiye ntabwo turarangiza tuvuze nabwo ngo aka nagatonyanga tuvuze akantu gato tuvuze ubukode bw'amazu tuvuga no ku cyicaro gusa nta kindi si cyo nacyo ni tukivuze ngo tukinoze neza tukidomyeho tudomyeho bivuga ngo hanyuma ariko abantu bamenye ko n'izi saha mufti w'u Rwanda nabo bakorana nabo bakorera mu mashuri ya Gardien ubundi mufti uzajya mufti uzajya uwo ariwe wese ntazakorera mu mashuri ya Gardien yarakwiye guhindura system kuko ubu ngubu ibihe byarahindutse nuvuga ngo tujyane n'ibiherega nawe isigeze tujyane nayo cyose ikintu cyose kizagikorwa n'umuryango bayisilamu tugifite ubuzima aravuga ngo bazatwica ariko simpamye ko ubwo bushobozi bwo kutwica ntabwo bafite ariko uwicanye Allah yaravuze ngo mu ntwari harimo abapfuye ari abashahidi turi tayari gupfa turi abashahidi Allah niwe wica atabishatse kupfa ntaho wajya bayisilamu mu gihe tugifite ubuzima amakuru yose meza afasha igihugu afasha n'abayisilamu tuzayabashyikiriza tuzayabageza twavuze kuri Swadaka tuzajyaho akajya hagakorera abanyarwanda neza n'abayisilamu muri rusange tuzabivuga kandi tunabishime najyaho na agakora ibidakorwa tuzabereka ibikorwa twe ntabwo tuzamukira ko twe ntabwo ubushobozi tubufite ntabwo tuzavuga ngo kora gutya ntabwo tubifite twe tuzagaragaza intege nke bo bakosore ubwo nibwo bushobozi twe dufite kugeza kuri Swadaka tuvuga kuri Zakatul Fitri na Zakatul Mali gatoya ubutaha mu mwanya tuzabona ubusesenguzi ku bijyanye n'umutungo buriya hari imfashanyo n'inkunga zavaga muri Azam nini cyane habagamo n'amafaranga hari imfashanyo n'inkunga tuzi muri MTN murabizi hari na za generator zazanywe bamwe muri aba bashehe havamo abaziba barazigurisha Baitul Mali bageza muri Ribu ngira ngo ndumwe mubagirageje kuzikurikirana ndazigarura abantu b'abasilamu barayibonye aba uwo ngo wagushegeje ndeta n'uyu munsi ni ujengereje abantu ni uzengereje abantu mu bintu bya hija
wanagaragaweho bya bindi bya visa fake eh murumva yuko rwishe yangaro barukirimo tuzavuga kubijyanye n'ama privatisation y'ibigo byagiye bikodeshwa cyane cyane by'amashuri ubu ngubu byateye icyuho kinini cyane mu burezi n'uburere bw'abayisilamu mu bijyanye na education islamique n'ibindi bijyanye n'umuco wa kiislamu kuba nta mashuri dufite ugasanga ahubwo abayisilamu barareba cyane amashuri yandi madini kandi ubushobozi buhari n'abayisilamu bashoboye kubaka aya mashuri barahari ariko uyu mwanya ntibishoboka kubera yuko uramutse uryubatse amurira leta iri kwamburira iryiyitirire imiryango n'erankunga irahari yo kubaka aya mashuri y'icyitegererezo akantu kose kinjiyemo ijambo isilamu barakiyitirira bahita bavuga ati zana nakacu ubwo ni ikibazo ituzabivuga hari amashuri yaprivatijwe imyaka myinshi amafaranga yaprivatijwe ntituzi icyo yakoreshejwe ibi ngibi ni ibijyanye na audite duhora tuvuga aho duhera ushyira mu Bugesera wabonye ikigo cy'ishuri cyazimye burundu ehe hari n'ikindi umuntu ku giti cye yaje arikodeshereza kimwubakira iki abayisilamu baguma baraho nibaze kubibyaza umusaruro abandi babibyaza umusaruro bikabazamura mu ntera inyamata ibyo twabitanzemo urugero tuzareba ikibazo umutungo w'abayisilamu watikiriye muri Al Halal Bank yaje kubamo Al Haram Bank ese byari bimeze gute byatangiye bimeze gute uyu mwanya bihagaze bite ibyo nabyo tuzabirebaho tuzareba kubijyanye n'amafaranga kubijyanye n'isenyuka rya Sezik nicyo Sezik yamariye abanyarwanda twazavugaho hari amafaranga abahaji batanga ya deposit ako kantu kandike tuzakaganira amafaranga yishyurwa mbere yishyurwa imark kugira ngo batanga nka deposit basubizwa ayo mafaranga nayo nshaka tuzayaganira ayo mafaranga barayasubizwa ayo mafaranga iyo bayasubijwe ajya he ikindi hari igihe banza niba 2013 niba ntibeshye 2013 abahaji bagiye imaka bagenda na Ethiopian bageze muri Ethiopia irabatenguha ibatengushye icyo gihe abahaji bari 115 icyo kintu cyandike Ethiopia niyica amande kuri buri muhaji amadolari 150 kuri buri muntu n'abantu bangahe 115 cyangwa 113 gutyo ayo mafaranga ntago tuza hano yagiye nta muhaji wayehawe kuko ayo mafaranga agomba guhabwa abahaji kandi nawe icyo gihe wari urimo oya ngiye ya 2007 ngiye nagiye rwose kugiye cyiza kigiye cyaba Swale igihe cya Swale cyari gihe cyiza byari bihe byiza kiragiye twari hamwe n'abasaza abantu bagiye kugiye cya Gahutu n'igihe cya Sheswale nta bibazo bigeze bagira muri hiji bibi noneho ibibazo byatangiye kuvukerega ku bwa Kayitare niyi leta niyi manda iriho ya kagatsiko k'abantu 2013 abo bahaji bose bagomba buri muhaji agomba gusubizwa amadolari 150 ntibigeze bayasubiza ariko bazayasubizwe kuva bivuzwe binamenyekanye auditi zazi yatugaruka uko ayo mafaranga wabuze yuko bino bintu byamubayeho azaza yake azagende yake amafaranga ye arahari kuko amafaranga yaratanzwe Ethiopian yari yatanze ayo ni amakuru Ethiopian Airlines ayo ni amakuru mfite nabwiwe kandi umuntu wayampaye ni umuntu wizewe uvuga uti ni amakuru atari bivumbi na vumbi afite ahubwo ni biramutse bikomeje 2013 kuko nta icyaha cy'ubujura 2013 hari bibaye na ngombwa ribu yazabyinjiramo kugira ngo hari mu mufti witwa Kayitare 2013 hari umufti witwa Kayitare Ibrahim 2013 Kayitare Ibrahim 2013 hanyuma tuzavuga ku ma expropriation ni igenagaciro rigenwa anyuze ibikorwa remezo imisigiti imwe n'imwe gasenywa ubutaka bw'abayisilamu bukangizwa amafaranga kandi akinjira gahutu yabivuze neza amafaranga akinjira ku abayisilamu ntibazirengera urya gahutu yabivuze neza ngo iyo babuze n'amafaranga ngo baremera n'umusigiti bakawusenya kugira ngo abayasaruze kiriya gihe iby'icyicaro tubivuzeho tuzavuga kuri patrimoine ubutaka butandukanye abaturage bagiye biha amasambu ibibanza ariko n'izi saha ntagikurikirana turafata urugero kamurindi turafata ingero ebyiri kamurindi na Sezike Rwampara ubutaka bunini bwagiye butwarwa n'abaturage n'izi saha ntagikurikirana Rwampara buriya ngo hepfo cyajya mu gishanga ubundi ubutaka bwa Rwampara bwarambukaga bukagira hakurya Inyarurama bwambukaga igishanga buriya bwaragiye byaragiye kandi wabuguze arahari Tanju aracyahari
bivuga ngo buri butaka twize no kuvugaho ibintu byari hane byo mu mugi umusigiti wo mu mugi buriya nyiri no muri patrimoine ishinzwe patrimoine ejo bundi mu myaka mike yishize nari ishinzwe ubutaka cyangwa se imitungo itimukanwa ikibazo nari mfite mbere kubanza gukemura no gukurikirana n'ubutaka bw'umusigiti wo mu mugi ubutaka bw'umusigiti wo mu mugi cyari umusigiti wubatse ntabwo ari w'abayisilamu ntabwo ari ubutaka bw'abayisilamu ni ubutaka bwa taju cyangwa bw'abahindi bumwanditseho ntabwo bwanditse ku bayisilamu ubwo izi saha sinzi uko bihagaze ariko buri butaka mu Rwanda imisigiti ikomeye yose nta musigiti n'umwe w'abayisilamu wari uhari byanditse ku bandi bantu ariko aho bitereye inkeke ni ku musigiti wo mu mugi ko hajeho n'impaka hazaho n'imanza abaho no kuregana n'umusigiti w'amagengo buriya ngo wari wanditse ku wundi muntu wanditse ku muntu n'izi saha niba ufite ibyo byangombwa bimwanditseho oh, yeah. ariko sinako bimeze ariko mu bihe bishize nigeze kubivugaho gatoya ubu noneho bategetse ko Amura Rems yategetse ko buri butaka bwose bwo mu Rwanda kuko ushinzwe patrimoine ntawe uhari n'igihe wari ubishinzwe mvamo ngitegura politike uburyo bizakorwa ariko mvamo nta na kimwe gikozwe ntawe anyirukanye kontra yange yararangiye sinasubiramo basanzwe kugenda umenya ndi kubarwanya kandi menya amabanga menshi hanyuma ubu ngubu batanze amabwiriza yuko buri musigiti cyangwa ubutaka bwose bw'abayisilamu mu Rwanda aho umusigiti uri amashuri n'iki bigomba kwandikwaho umuntu witwa mufti uriho ubu ngubu Hitimana Salim dore ikibazo gihari gute se kandi byose bigomba kubimuka birandikwaho umuntu gute ni iryo tegeko ryatanzwe dufite gihamya dufite proof dufite proof naramukabuye harakanumvise ariko kabaye ariko kabaragahoma mu rugo yego yuko inzu Hitimana Salim abamo ayikodesherezwa n'umuryango Amura Rems niko bimeze njewe mbiheruka mbere kandi akaba yarayiguze nuko bavuga uwo bakodeshaga nawe niwe baguze Salum yaguze nawe ariko bagura umuryango utabizi ayo makuru noneho amafaranga ngo ayo makuru yigura Bayturi Mario ikabikishyura ubukode bw'inzu bivuga ngo nundi ubukode bw'inzu bagenda ukajya kwande kwa Salum kwa mufti abazajya mu buyobozi inyuma y'aya matora yaba ari na leta twisabira audit turasaba ko ibintu byose byinjirwamo amakuru njyewe mfite nuko mufti uyuriho akimara kuba mufti yakodesherejwe inzu ava mu nzu yari irimo kutariberanye n'umwanya ahawe mu Nyakabanda mu nzu yiwe yayivuyemo akodesherejwe inzu hano ku Kivugiza inyuma y'ibi bitaro hafi hariye inyuma y'ibino bitaro bishyashye no kuvuga ngo uba umanukiye kuri etage yahozemo electrogaz kera imbere ya stade regional hanyuma iyo nzu yakodeshejwe n'umuryango igura n'igurisha ryawo birumvikana gukodesha ni Bayturi Mali niyo itanga iyo mafaranga hanyuma nibaragarutse akagura na Bayturi Mali n'ubu ngubu bikaba bigikodeshwa murumva na makuru agomba gukurikiranwa kandi kuri kwayo kukamenyekana n'izo makuru zikamenyekana aho umva nakandi ahubwo umva nakandi ko hariho n'abavuga se ahubwo ko hari ahandi ahubwo arimo kubaka umva nakandi imodoka bisi mufite agendamo turayibona nziza cyane y'icyerekezo iriya modoka ngo mufite ngo yarayiguze nta kintu mbiziho ngo yashyizwe muri cyamunara arayigura nta kintu mbiziho yaje ari nshyashya rera de duwanwe iriya ibaze ukuntu igikoresho cy'umuryango gishyirwa muri cyamunara kikorwa n'umuyobozi ndi no mubayitashye nyuma yo kugurwa kwa nyuma yo kugerwa mu gihugu ndi mubayicayemo n'ubu bagiye kwita ako nako na kandi ubwo bienda bizagenda bikurikirana na makuru tudafite gihamya twe tuba dutanga amakuru wenda abandi amakuru tudafite gihamya ariko burya abishinzwe bazabikurikirana burya ahari igicu n'imvura amaherezo irahagwa kandi ahari umwotsi burya n'imbere haba hari umuriro bivuga rero nimba aya makuru atanzwe gutyo n'ubundi ntibivugwa se n'abanyirabyo n'ubundi sibariya hagati yabo bagiye cyamunara ntagibujijwe aya makuru natangwa n'abanyirabyo niba ukore cyamunara umuyobozi abaruza kuza kugura icyo cyamunara kitazwi se ubundi kibaho kidatangazwa cyamunara gisigaye gica kuri online bana ntabwo yari byandi by'umufifiko ni online ubwo nabyo bazabiturebera icyo cyamunara online nimba cyaraciyeho abadepoje n'impamvu yacyo ibyo byose bisigaye byoroshye ikoranabuhanga na byose ngo ntabwo yagiye yishyura gahoro gahoro kuri ibyo bya patrimoine twavugaga twatanze urugero rw'ubutaka bwa Kamurindi hatwawe hegitari nyinshi cyane n'ubutaka bwa Sezike Rwamara kuri patrimoine ku bikorwa remezo cyangwa imitungo itimukanwa ya muri ibyo nacyo tuzabicisha tuzanagirana heshi none tuzana amakuru nyayo
hanyuma tuzagira tuzavuga ku mafaranga tuzanavuga n'uburyo mpamvu ki nta butaka abayisilamu bagira bwiyongera yego mu gihe andi madini ujya kumva hari ubutaka runaka buri mwaka baba bafite ubutaka bwiyongereye bwaguzwe n'abanyedini ubwo twabwe wacu n'abayisilamu cyangwa indi miryango nterankunga yagiye igura ubwo butaka bukaza bukitwa ubwo abanyedini impamvu bitiyongera ni iyi twigeze kwikomoza ubushize n'ubu twayikomojeho nuko zaweneje zakoraga ibyo bikorwa zifashe kora ko icyo zikoze cyose kitirirwa muri RMC nta rundi ruhare babigiraho bahitamo ro kwifata n'abayisilamu bakoraga igikorwa kitiro bagikunze kubera idini ariko izisaha banga kubikora kuko amuru ihita ibyiyitirira kabibamburika bitwara nyuma y'igihe gito bigapfa ubusa bikangirika akaburu byitaho ugasanga babikoze barababaye baranifashe kongera gukora ibindi bikorwa nk'ibyo ngibyo hanyuma tuzavuga n'impamvu ibi bikorwa byose kugira ngo uzabibone statistics zabyo zidashobora kugaragara batanazigaragariza abayisilamu icyo kora bahora bavuga umubare w'imisigiti bafite impamvu nuko iyo misigiti ariyo yinjira mu sodaka ariko ibindi wapi n'amavuriro bavuga rimwe cyangwa abiri biteye agahinda biranababaje ikindi reba kuva 2021 muri covid muri covid 2020 hashyizweho za momo code y'amafaranga izi mu gihugu hose buri karere gafite code amafaranga yagiye ajyaho nayo yarakwiye kumenyekana nibyo amafaranga yagiye acishwa kuri momo muri sodaka ayaribara rwose no kujya muri MTN ugatumenya ngo bakatwereka bati mu mwaka uyu hinjije yakoresheje Afrika birarangiye iyo historic cyane cyo cyoroshye wenda ababishinzwe bazadufasha bikorwa cyo kizasohora hanyuma ugeze kuvuga amafaranga y'abahija bagenda badepoza ntibasubizwe ariko tuzabigaruka no kubijyanye n'amafaranga hija yo twayivuzeho cyane n'ubu tuzongera twigarukeho mu minsi ya vuba amafaranga yinjizwa n'uburyo atagaragazwa asagutse icyakoreshwa tuvuge amafaranga yazira gusaba no kuba bajya intuza no kuba bajya muri hija ubundi muri hija harimo igikorwa cyo gukinja cyangwa se kubaga itungo nicyo narigiye guherukiraho abahaji buri gihe bavuye bavuga ati twabaze kandi amafaranga aba yatanze ngira ngo hari itungo ni 150 amadorari 150 nyirango wenda ubu ngubu ushobora kuba byaranazamutse ntiwamenye ariko ayo mafaranga yose baheruka bayatanga bayatangiye mu Rwanda reka ariya bayatangira hariya bayahandese ubaherekeje niwe bayaha agakubita umufuka ngaho ibaze buri muntu atanze amadorari 150 ariya ni amafaranga atajya muri ibi ngibi ariya ni amafaranga aba ari kashi yibaze yo kubaga atwarwa n'umusheho wabaherekeje akagenda bagiye kubaga izo nyama ntibanazirya kandi ntanabizaho babagira ubundi ni byiza nge nibuka yuko twe tujyimaka twaziriyeho wagiye kutubagira aragera tubagira turamubwira tuti bwana izo nyama turazishaka n'amajeto yacu twabagiyeho turayashaka alhamdulillah yari Sheikh Kalisa ntabwo zabyibagirwa Shekarisa agiraguramo muzi Shekarisa ndamubona muri Baitulmal wahoze muri Baitulmal Shekarisa Idrissa yaragiye aratubagira n'amajeto arayatuzanira n'inyama ziraza turatuziryaho turamusuhuje assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aho niho abahaje baherukira kubaga bakajya ku bitabo byabo nyagasani rero azamuhembera icyo gikorwa cyiza yakoze yirinda dhulma sude dusoze turasozereza ku bitambo amafaranga y'ibitambo ngira ngo abayisilamu usibye aya mafaranga atangwa n'abayisilamu bagiye hija aya mafaranga 150 ry'idolari kuri buri muntu ariko hari n'andi mafaranga yinjira mu gihugu aje gukora abayatanze bo mu bindi bihugu by'Abarabu bashaka thawabu zabo kugira ngo ibitambo bikorerwe muri iki gihugu cy'u Rwanda aya mafaranga ubasigaye acishwa yose ngo muri RMC nawe havutse ikibazo wabwaga ibitambo byo muri bya bindi bizanwa n'abaturukiya biza abaturukiya gusa se n'abajamani bajyaga baza biriya byo nitubyinjiramo n'agahoma munwa ibaze kuba biro national ari ijya kwibagiro ugasanga bambaye amabote n'amataburiya n'inkoni ariyo bahagarara abantu batamayini n'ayaye ubutagiye ni mufti wenyine mufti na vice abandi bose baba bari mufti na vice nabo batagiye wonyine abandi bose biro national ramanuka yose uhereye kuri sindage ya bose wabo niwe wambaye bote n'itaburi ari ufata ibyemezo aho zigomba kugira aho zitagomba kujya ibyo ntitubiganiraho oya tuzabivugaho
kuko harimo amabanga menshi hariya ho byihorere ko ushize ibyo nibone n'amaso yawe ibanga rikomeye nuko bari abantu batanga ibitambo amafaranga yabo bafotorerwa amafoto y'inka zifite agaciro kanini ingishize ingishize bano bantu bitangira intuza bano bantu bitangira ibitambo baje hano kwibagiro inka bayibagaga bayireba nyabugogo kwibagiro nyabugogo barayibagaga bakayikora iyo bayikorera byose ako si bose habaga harimo umuntu wabo kuburyo abangaba kuyo wakunde icyo mvuga nimbaje abaturukiya ubundi imbere abaza gutanga ibitambo na baratandukanye ubwo nimbaje abaturukiya utumye tubivuga harugo ntago byari ntago nashaka ko tubikomeje mu kiganiro ubundi mbere inka agendaga nta gifu ikagenda nta rurimi nta mayini ikagenda nta binono eh ikabega yagendaga byo munda byose yagendaga nta kintu cy'ubunda na kimwe kiriho nta kinono nta nururimi umutwe ukabona wagiye ariko nta rurimi rero ngo hari umuntu rero rapatanye indimi zose zinka zose z'abayisa kuzabaru ndamubaza inka mubare inka nk'ibihumbi bibiri n'ubu yari yarapatanye indimi zose kuko abagwa inka zirenga ibihumbi bibiri mu Rwanda unda patana ibinono noneho bava ngo bohereje inka ahantu mu baturage bagiye kwashyira inka bakaba inka itagira umutwe itagira ibyo munda byose itagira ibyo munda itagira n'ibinono n'ibinono imari ikomeye cyane inka ikagenda gutyo none aba baturukiya banza amakuru barayabonye cyane ngo abo ndavuga abangaba baza mwibagiro rya hano hasi ubanza ayo makuru barayabonye naho babagira za guhengera n'ahandi na za gisenyi ibyo nibimenyeka noneho baraza bakaza bakajya kwibagiro inka bakayibaga bayireba igapakirwa bayireba bakakuraho uruhu bayireba ikajya mu modoka bayireba ikagenda bayireba trike zabayeho uyu mwaka rero nizihe nuko inka baravugaga bati sudi hariya ikamonyi turamwoherereza inka ijana ugahita guhamagara sudi tukoherereje inka ijana baba bandi baga babyumva nyine ubwo bagafata inka bakazishyira mu modoka bagahita babwira umushoferi ati twe tuguhaye umuntu mugiye kujyana hari ahantu muri bugere havemo inka ebyiri ahandi muri bugere havemo inka eshatu ahandi muri bugere havemo inka mirongo ine ahandi muri bugere havemo inka mirongo ine noneho za nka bakaba bateguye abantu bumvikanye nabo bari buze kuza kubishyura bagasanga baparitse imodoka aho ngaho inka bagapakurura bashyira mu yindi modoka ubwo umushoferi we yabaga yishyuye ibyo ni ugutwara we ni ugutwara noneho bikagenda bikagera kwa sudi byari nk'ijana ari inka ebyiri zimugezeho noneho akavuga ati se ko mwambwiye ngo murampe nk'ijana nkaba mumuhaye nk'ebyiri ugasanga induru ziravuze hari nk'abanze kuzakira ubwo nubwo nyine nivuga rero abantu barabinyibwiriye bivuga ngo rero abantu bakora tirike nyinshi byaranze kubikorera ku ibagiro bajya kubikorera hanze ariko ndashimira tukiri aho uretse gatoya icyo ni kuvuga byakabaye byiza niba hari imodoka bapaki itwaye inka bayikubitaho siri ifungurwe igeze aho yari igeze kuko nta uri bujye kuba ariyoza ibi ngibi bakoze nta bujye kuba ariyoza kuko abo ni ababinyuza muri RMC ariko ndashimira kandi ndatanga urugero na direct aid yitwaga amakere ibyo ntabwo bibayo twe turimo turareba ababinyuza muri RMC ibinyuze muri RMC inka niba bayipakiye ariko nka ama cyangwa direct aid ntabwo ibyo ngibyo bibayo bo barabyizanira bakabigeza aho kandi inka yuzuye yose inka niba bazipakije imodoka bashyiraho siri icyo cyaba ari igitekerezo cyiza cyane bavugana nayo impamvu wabwira ati tukorereje nk'ijana siri niwe uri buze kuza kuyifungurira niyo ifungurirwa mu nzira uze kuduha raporo ko yakugezeho ariko bagiye babaza ibanga ryo muri direct aid uburyo babigenza ayo manyanga ntabwo abayo muri direct aid ugiye kuvuga ibintu by'abanyamanyanga adakunze kubaho ni muri umbrella for vulnerable umbrella for vulnerable bari babitangira ihene oya n'inka barazitanga ariko akenshi bazibaga muhari bakazitanga muhari ibyo genda narabikurikiranye ndabizi muri umbrella for vulnerable cyangwa umbrella y'abakene ireberera abakene ariko ni ayubu ni umugabo cyane uriya we ntabwo twamutindaho ariko wibuke yuko afite ba bosi nubwo abikora gutyo nta mabwiriza ahabwa na ba bosi ariko niwe bihagarariye ariko bishime kuko ni umbrella ya shehe mufti swale habimana ni ukuvuga ngo ayo manyanga ntabayo ni umbrella yiwe ngira ngo harimo ba habimana swalehe ba byagusetsa seremani na ba gahutu ayubu nyine ntabwo ari gahutu ayubu umbrella ntabwo ari gahutu ayubu ntawe urimo harimo ayubu wundi ntabwo ndivugira neza ayubundi abantu batabaza kumenya cyane ayubu umusore mwiza cyane rwose birashoboka n'abitwa abayisa bigaragara yuko bo iki gikorwa cy'inka bazigeza yuko ziri
ni nko muri ama cyangwa se direct aid nabo ayo manyanga ntabamo ariko ibicishijwe muri amura rems bigaherekezwa n'abara bashaye bo muri karagatsiko cyangwa bakaba bari hari kwibagiro bakurikiranye by'abaturukiya abadage abarabia saudite uyu mwaka Allah namu buzima nam kamera yange nzayitera mu ibagiro nzabibereka abashaye babari ukuntu bangana nibabona kamera ntibazabikora kamera se ni ngombwa njya ni kigaragara kamera dusige dufite nuko rero ibijyanye n'ibitambo nicyo nabwo tuzabivugaho cyane habamo amabanga menshi uburyo hafotorwa inka yamara gufotorwa ikabarirwa agaciro k'ibihumbi 500 bakagurwa ibihumbi 100 nubundi ko zabaravuyeho bashobora no kutavaho Mwenyezimungu ntiyabyemera ko bagumaho nta nubwo leta duhora tuvuga aya makosa yose yakwemera kongera kutugarura abantu nk'abari ese manda yabo ntizabirangiye manda zabibyiriza bazirangira none se itegeko nyine icyo baza guha abayisilamu batakoze cyangwa batabahaye imbere icyo twaba tubategereje mu kindi niki ko nta cyiza tubaza manda zabibyiriza zirarangiye nta n'igikorwa kigaragara muri bituvuze itegeko ntirebemerera manda ya gatatu bazavaho rero Suleiman manda ebyiri ntibazikoze bakoze manda imwe iyi nyongezo ntibanayisinzi bacyuho nta witeganywa n'amategeko bemerewe kongera kwiyamamaza ariko buryo bakwiyamamaza bavuga iki ibi bintu byose tuvuze bazatwereke ngo iki cyarakozwe mwarabeshye si turi mu mutungo twebwe turi mu mutungo icyo twe tuvuga kwiza kuri isaha dusoze ikiganiro cyacu aho tuvuga ibitari byo nibaze hano muri buno busitani bavuge bati ubushize mwavuze ibi mwavuze ibi kandi dore bitwara bikoze dore baze bavuga ibiri byo dore kucicaro dore ibyo twakoze kucicaro dore rwose fondasiyo iri hariye eh bana kuba navuga ngo nyamureka bumbabarire ahanga navuze ibyo ntazi cyangwa ubutaka buri hariye cyangwa igihe runaka twabonanye na His Excellency amafaranga yaduhaye ngaya cyangwa ibyo yadusezeranyije ngibi nibaza kubitwereka tuzabyemera dore muri buno busitani bazaze tuzabakira cyane batubwira ngo ubukode bw'amazu miliyoni mwavuze zinjiye dore ngizi dore icyo zakoze ngiye ntago ndi gukora ibintu kugira ngo tubasebye duharabika abantu oya nibaze hano naho babikura ntabahari kandi leta n'abayisilamu ntago twakwemera na leta ntago yadupfunyikira ikibiribiri kandi tubona yuko bidashoboka na Munyezimungu ntiyakwemera kudusubiza bano bantu Munyezimungu abona ko ntacyo bamariye abayisilamu ntacyo bamariye umwe yakisilamu niba hari igihe abasilamu bafite umunezero bitari byana ni ukuvaho kwaba bantu uyu munsi abasilamu barishimye kuko udashobora kumva abasilamu bafite umunezero kandi ntakiraba ariko uzi umunezero mwishe aho uturuka abantu baragiye baridoga ngo bari abantu bavuga nibarindire tubanze tuvuge mu matora babona ko tumva wadushyizeho n'uzadukuraho RGB ihaye umunezero abantu mu gipimo udashobora kumva ibahaye umunezero ariko buriya nuko babyaciye muri RGB babyavuye mu zindi nzira n'izindi nzego nyinshi RGB iratangaza kuko ariho ibitangaza nyine ariko hari ahandi byavuye niba bari kuvuga avuga ati rwose ebara niba hari igihe kibayeho cyiza twishimye mu mutima wacu RGB iratunejeje ni iki ngiki bivuga rero uyu munezero nyamuka abayisilamu bazajya gutora amatora ya perezida wa repubulika n'abadepite bishimye pe baryohewe pe kuko bazaba bafite umunezero w'ibisubizo bamaranye imyaka icyenda nyine twabasilamu tubagendamo tuba turi hamwe nabo twebwe turi abayisilamu twumva ibyo bavuga ni sosiyete tubamo ibyo baraduhamagara baratugira gute uyu ni umunezero abasilamu bafite kano kanya ntakirakora wishimye kandi ashimire na leta ashimire leta narangiza ashimire Munyezimungu ntakirakorwa dutegereje 31 yatumye inzego za leta zimwe zumva ibibazo no kugira ngo zitange ibisubizo by'abayisilamu ariko twizeye ibyiza buri gihe byose tujye twizera ibyiza so direka dusoze kubera iki twizere ibyiza après la pluie le beau temps nyuma y'igihe kibi nyuma y'imvura hazaho umucyo n'umuswere akavuga ngo badadiki ni faraja badadiki nyuma y'umubabaro hazaho ibyishimo natwe twizeye ko nyuma y'umubabaro n'agahinda tumaranye imyaka 9 wenda tugiye kujya mu bindi byishimo so nyirango twasoza rero wenda mu munota umwe tugasoza nam mu gusoza nkuko bisanzwe dusanzwe tubigenza mu gusoza ibiganiro byacu uyu munsi twavuze ku bijyanye n'umutungo ibyo kuvuga ku mutungo ni byinshi mwumvise ko twavuzemo ibintu bibiri gusa mu bintu byinshi twagaragaje agenda ku bijyanye n'umutungo iyi agenda ni nayo dusaba inzego zibishinzwe yaba ari ubuyobozi buzajyaho bushyashya ndetse na leta yacu kumva ko dukeneye audit nibi tuzaheraho muri audit ku mutungo twagaragaje imicungire mibi y'umutungo n'ahandi ishingiye n'ahangaha
Nanone ndibutsa yuko leta yari yaratwemereye audit. Nyamuneka inzego nshyashya zizajyaho zizibutsa akakantu kitwa audit yuko audit noneho ari ngombwa. Ikindi kandi muzibuke yuko na nyakubahwa Perezida wa Repubulika imvugo ye niyo ngiro, ntacyo yatwimye, nta nicyo yatubangamiyeho, n'igihugu cyacu kiradukunda. Ahubwo turasaba inzego zizajyaho yuko iki kintu kitwa icyicaro nyamuneka muzagere ku mukuru w'igihugu, hanyuma ibyo yemereye abayisilamu nkuko yabyemereye n'abandi baturage n'ahandi hirya no hino byashyizwe mu bikorwa, kereka mu bayisilamu gusa. Yemereye abayisilamu ariko nta icyo yatwemereye ntabwo yakitwimye, ahubwo twebwe twariyimye. Turasaba rero ubuyobozi bushyashya bwazajyaho yuko iki kintu bwazakibuka, iki kintu kitwa icyicaro n'inkunga umukuru w'igihugu yatwemereye tuzabibone nk'abayisilamu kandi bishyirwe mu bikorwa. Nanone turasaba leta kutazaduterana, ahubwo umusanzu dutanga uzagumugirira akamaro sosiyete nyarwanda na sosiyete ya kisilamu by'umwihariko. Sodeka rero tugushimire, dushimire abari badukurikiye, dushimire cyane by'umwihariko abakomeje kutwoherereza message cyangwa se ubutumwa muri comment bagira ibyo batubwira tuvugaho, dukosoraho, turushaho gushyira ku murongo neza. Abo mu by'ukuri biba bigaragara ko ikiganiro na topic z'ibyaganirwaho ubutaha bigaragara ko ikiganiro baba bagikurikiye, kandi natwe ntago twaba ngo turabamara ijana ku ijana, ariko abantu ba igihe cyose kiremwa muntu ni kiremwa muntu nyine kirakosa. Tukaba tubashimiye cyane by'umwihariko kandi mu buryo bukomeye cyane. Tunisegura ko ari we wese ikiganiro kitashimisha cyangwa yakumva ko cyamukomerekeje, turamwiseguraho nk'uko bivuze turi abantu kandi ntabwo bivugwa n'umuntu byashimisha bose, ntabwo aricyo tuba tugambiriye. Ikindi nanone wenda ba bantu bumva yuko ibitwa turi gusebya idini nk'ahantu bihuriye, idini iratagatifutse, ntanuwasebya idini ngo bishoboke. Nta kintu kimwe wakora kugira ngo idini risebe kuko nta nenge rifite, nta nenge idini rigira. Warisebye iki nta nenge rifite? Abantu twe tugira inenge. Idini niyo wakora iki mu Islam? Hano wicaye ntuzababarewe nango ibyavuzwe ngo abantu ngo warabyitira u Islam. Turivugira ibyo muri Amura Rems, turivugira ibyo byo mu muryango witwa Amura Rems. Ntabwo turi kuvuga idini, kuko idini na Amura Rems ni ibintu bibiri. Idini ni Qur'an na Hadith, ntabwo turataka Qur'an nta nubwo turataka hadith, nta nicyo wabyataka ibyo bintu. Ibyo bintu ni ibyanyira nyirubwite ni wabyiri ni wabiduhaye ni nawe byirindira, twe nta bushobozi tubifiteho. Akazi kacu twe no kubishyira mu bikorwa gusa, nta kindi. Kubyo rero umuyisilamu ufite agahinda ngo ubusilamu ngo buraseba, ntabwo ubusilamu buseba, ntibuzigera bunaseba, ntabwo ubuzigera bunaseba, ahubwo nitwe tubusebye. Urumva, ntabwo wabusebye, nitwe duseba. Nitwe duseba bikitwa ko ubusilamu bwasebye, ntabwo ubusilamu buseba, haseba twe. Kubw'ibyo rero icyo twe tuba tugamije ni ukugira ngo bya bindi bigaragara ko ari bibi mu maso y'abantu bikosoke bibe byiza, abantu nabo babeho neza, batengamare, bumve ko babayeho neza. Reka rero tubashimire, dushimire mwese, nta n'umwe tuvanguye. Imana ibahe umugisha. Yari Darona TV, Ngendurwa Suleimani. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.